icyo ni bagisobanura cyonyine ni ryo hurizo u Rwanda rufite muri iki gihe kandi bimbihagazeho nk'uko navuze amakuru ya Paul Kagame aho nayakuye nk'uko mvuga biriya by'amarozi mbihagazeho 100%. Padi urakeka ko byaba ari gusuhuka guhunga ikintu cyatuma nsobanura ko bahunze bagiye turabasuhuje mwese inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro tubagezaho tubahaye ikaze aho muri hose haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi mwese muri isanga muri uyu mwanya turi kumwe na Padiri Thomas Nahimana umwe mu bagize ishyaka ishema barishinze mu 2013 hanyuma bamwe mu bavuye mu mashyaka anyuranye ndetse na bamwe mu batayarimo mu mwaka w'2017 bashyizeho guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Padiri Thomas Nahimana niwe perezida wayo. Padiri Thomas Nahimana turagusuhuje tugushimira ko witabiriye ubutumire urakomeye. Mukomere cyane Bwana Jean-Claude Murindahabi, ndagushimiye kuba wongeye kuntumira ngo tuganirize Abanyarwanda. Ndabyishimiye rwose, ndakomeye ndaho ncanye ku maso. Muri aka kanya rero hari ibibazo byinshi ariko kubera gahunda nyinshi nawe ufite muri iki gihe ngira ngo usigaye ukora hafi amasaha 24/24 turabinyuramo twihuta gusa mu ntangiriro ntabwo twabura kutakubaza icyo utekereza kuri raporo yasohotse muri iki cyumweru ya komisiyo yashyizweho na Emmanuel Macron igamije yuko abari bayigize bagaragaza niba hari uruhare igihugu cy'u Faransa cyaba cyaragize mu mahano yo kugera ku kigero cya jenoside kuva yabaye jenoside yabaye 1994 ariko noneho by'umwihariko n'andi mahano n'andi makuba igihugu cyagize kuva mu 1990 kugeza mu 1994 by'umwihariko muri icyo gihe sinzi niba iyo raporo hari ikintu gito wayivugaho mbere y'uko tukomeza kandi umva iyo raporo ifite amapaje arenga 1200 ntabwo ndagira amahirwe kuyisoma ngo nyirangize natangiriye ku ncamake hanyuma no kuri commentaire abandi bakoze bayiganiriyeho by'umwihariko nitaye ku ibaruwa ministre w'ingabo wa hano mu Faransa yanditse nkaba narashishikajwe no kumva mbese icyo iyo raporo ishaka kuvuga mu by'ukuri sindayisoma yose ariko nzanayisoma kubera amatsiko yo kumenya uko abafaransa babivuga ariko umwanzuro wo narangije kumva icyo bashaka kugeraho nubwo ntayisomye nkaba narumvise ibyo abantu bavuga cyane cyane abafaransa ubwabo ibyo bivugira hari ikintu ntari nongeyeho mu kumva icyo bashaka kugeraho ni uko iyo raporo bavuga ibyabaye byose ku buryo bwabo ariko icyo bashaka kugeraho ni uko ubufaransa butigeze bugira uruhare muri jenoside ntabwo ari complice babivuze mu magambo atuma mu Rwanda ibinyamakuru bivuga ngo babyemeye nta na kimwe bemeye abafaransa ariko nta na kimwe bemeye icyo bemera ni uruhare bagize mu bikorwa bakoze mu gushyigikira ingabo zo kwa Habyarimana kuko amasezerano y'icyo gihe ariko yabigenaga ni ukuvuga ko bavuye mu Rwanda mbere muri 1993 jenoside itaraba ibya operasiyo turi kwaze n'ibindi nabwo baratabaye kandi ngo barokora abatutsi mu by'ukuri abafaransa ntihagire ubyibeshyaho icyo bashakaga kuvuga nkurikije nibarwa ministre w'ingabo yandikiye bamwe mu bari abasirikare cyane icyo gihe nk'umujenerali wayoboraga izo ngabo ni ukuvuga ko abafaransa nta ruhare na busa bwo mu rwego rwa penali ku buryo babikurikiranwa mu butabera bigeze bagira mu Rwanda mu by'ukuri iyo raporo n'ikivuga naho propaganda yo mu Rwanda yo kuvuga ngo babyemeye ntacyo bemeye mu by'ukuri kidasanzwe byo kwemera kugushishoza wenda batahari ibyo batumvise ngira ngo barabikorera kugira ngo bagushe neza ubutegetsi bw'i Kigali bureke gukomeza kubateraho amahane ariko mu by'ukuri mu buryo bwumvikana abafaransa muri raporo umwanzuro no kuvuga ko atari complice no kuvuga ko bati nta gufatanya cyaba bafite mu byabaye mu Rwanda mu bintu ro byatumye twifuza rwose kuganira nawe binafatiye ku by'ubwa utangaza kuko buri munsi utanga ibiganiro noneho muri iyi minsi turimo ubwo ni nka utanga ibiganiro bibiri muri ibyo biganiro rero ibya politike harahuherutse kuvuga ko u Rwanda rugeze mu bihe bikomeye wabigereranyije na bya bihe bya Farawo wanangiye umutima akima amatwi abahanuzi akabuza abayahudi gusubira mu gihugu cy'isezerano none nagira ngo mubaze Padiri Thomas Nahimana
na makabyo y'abanyapolitike no kugira ngo abantu bashizuke bagukurikira nk'umunyapolitike burya rero peuple yose cyangwa se abenegihugu bose igihugu gifite abaturage bacyo indangagaciro iruta izindi no kwishyira ukizana kw'abenegihugu n'abanyamahanga badukoronije bageze aho bemeza cya kindi cyitwa ngo le droit des peuples de disposer d'eux-mêmes abaturage b'igihugu icyo barwanira kurusha ikindi ni ubwigenge ni ukuba bashobora kugena imibereho yabo bakagena icyo bashaka kwikorera ikizabateza imbere icyo iyo kibuze baba bategekwa n'abanyamahanga cyangwa bategekwa n'abana bibyariye ariko bakora nk'abanyamahanga haba hari ikintu kitagenda muri iyi myaka 20 ningahe ishize rero reka bariyo tuvuga kuko ari iriho ubutegetsi bwa Paul Kagame cyane cyane bwagaragaje ko buyobora abanyarwanda ariko bumeze nk'aho ari ubw'abakoloni ni ukuvuga abakoloni bayobora inyungu zabo zitari muri abo baturage mu guteza imbere abo baturage ahubwo ziri guteza imbere ahandi cyangwa se ikindi gihugu ba Paul Kagame ukuntu bayoboye igihugu muri iki gihe ntawe utabizi noneho ntawe utabibona bari bafite izindi nyungu zikomeye cyane zitari iz'abanyarwanda mu by'ukuri ibyo byo nta n'ukibijyaho impaka zaba ari izabo ku giti cyabo zaba ari iz'abampatsi ibihugu bakorera byagaragaye ko ibyo ari byo byose inyungu z'abanyarwanda baharaniraga zitari nke ubu biri kugaragara cyane muri iyi minsi aho nyine abaturage bafungiranwa mu mazu bameze nk'inkikamwa nayo ariko igakamwa itariye kubaca amafaranga gukora ibikorwa byo kubangiririza kubarandurira imyaka kubasenyera amazu kubata hanze ukabona umutegetsi ndaguha urugero rumwe nko kuri leta yabanje ya perezida Juvenal Habyarimana iyo bajyaga nko kubaka umuhanda cyangwa bagakora igikorwa cy'amajyambere abantu barwaniraga kuvuga ngo uwo muhanda wanyuze mu murima wanjye uwo muhanda wanyuze ku nzu yanjye kubera iki kugira ngo leta isenye igikorwa cy'uwo muturage yagombaga kubanza ikamuha ikemera droit à l'expropriation no kuvuga kumukura mu bye ikamwimura ndetse ikamuhemba ibirenze agaciro k'ibyo yari afitemo kugira ngo aho agiye kuba abeho neza rwose abantu umuhanda wanyuriraga mu murima ukabanyurira mu bikorwa barishimaga cyane kuko leta yabahaga amafaranga menshi icyo bita ingurane babaga ingurane irenze kure n'agaciro bigaragara ko leta yatekereje uwo muturage kugira ngo ababare leta akaba ariyo yitanga ikamuha ingurane ikwiye icyo cyonyine cyakumvikanisha uko ibintu bikorwa ubu ngubu baraza bagiye gushyira igikorwa nta n'ukemeza ko ari igikorwa cy'igihugu gikunze kuba ari igikorwa cy'agatsiko cyangwa se cya Kagame ku giti cye n'umuryango cyangwa cy'abacuti be abaturage bakabirukana ibyo gutekereza ngo bazabaho bibate ntawe ukibyitaho reka ngarukire ku kibazo warumbajije rwose muri rusange urebye abanyarwanda bari mu Rwanda ukareba n'ibihumbi n'ibihumbagiza by'abari mu mahanga bahunze ibyo nabyo nikerekana ko mu gihugu hari ikibazo babujijwe ubwigenge babuzwe kwishyira ukizana ku buryo hagiye hagaragara ibimenyetso ko abo baturage bakeneye ubwigenge ku buryo bukomeye ni nabyo umuryango wari muri Isiraheli wasabaga no kubarekura bakava mu bucakara bakava mu bubata bakagenda bagataha iwabo bakareka gukomeza kubafata gutyo abanyarwanda rwose bameze nk'abari muri ubwo bucakara bameze nk'abari muri ubwo bubata umudamu witwa Damange muri iyi minsi yakoresheje izo mvugo ndazemera ziriya nzi icyo zisobanura noneho rero hagaragaye rero ibimenyetso bikomeye nka bya bindi byo mu Misiri kwagiye haba ibyago bituma farawo yagombye kureka umuryango ukagenda cyane cyane ko ari umuhanuzi umusobanurira hari Musa umusobanurira ati ugiye kugira ibyago reka bagende haba ibyago 10 icyanyuma nicyo cyatumye farawo yisubiraho kwari ugupfa kuburiza bwose mu gihugu kw'abantu n'kw'amatungo icyavutse mbere cyose ngo kigapfa hari abahanga babisobanura ukunda ariko abayisraheli bo nuko babisomye ko ari ikimenyetso imana yohereje mu rwanda rero bahuye n'ibibazo bikomeye muri iyi minsi ariko icyo gice cyo kwica uburiza mu banyarwanda mbona aricyo turimo ubungubu kandi biragaragara cyane ariko icya mbere cyarabaye kuko ngewe nemeza ibyo ntugishidikanya ko icyago cya frappe wa mbere muri twebwe ni ukuvuga icyago cyaguye kuwa mbere muri twebwe perezida Paul Kagame umaze umwaka wose atagaragara atagikora imirimo amakuru twagiye tuyatanga tuvuga ko atabikora kubera ko adashaka kubikora atabikora kubera ko afite ubwoba hari abari kwihisha abikora kubera ko icyago cyamuguyeho yarwaye indwara imwe invalida ndetse ikanamuhitana ibyo twakomeje kubivuga abantu bashobora kubyemera cyangwa ntibabyemere icyo duhurizaho ni uko ntawe uhari dore n'ubu ngubu umucuti we yarahiye ubushize twavuze ko atagiye gushyingura uwo yari yavuze ko ari umuvandimwe perezida Magufuli hayoherezwa cyakora premier ministre n'ubwa mbere yasohotse nabwo twatumaze igihe tubivuga bamuretse nawe akigendera uyu munsi inshuti ye yarahiye ahandi perezida wo muri Centrafrica bafitanye umubano udasanzwe ku buryo hari n'ingabo z'u Rwanda ziriyo
kuva Paul Kagame ababa ni bakimutegereje atagaragara no muri Centrafrica cyakora premier minister n'ubundi yagiye nubwo atavuze cyane ariko n'ubundi yagiye ndabona akazi yagatangiye niba kigatangira ejo none aho yanasinye imyanzuro yandi bajya gasinya ugatura mu byemezo bya ministre none aho yisinye wenyine atavuze ko ari inama ya ministre yavuye yabaye ubundi nari nsanzwe mbivuga ko nta n'inama ya ministre iba ari abantu bisinyira ibyo byabo tugarutse kuri ibyo rero igihugu kiri mu bihe bikomeye cyane byo gusimbuza president Paul Kagame nicyo gihe abantu bose bari bategereje bibaza uko bizagenda nimerera nguce mu ijambo wowe ndetse hari n'abandi rwose babyemera nk'uko kwawe ko ashobora kuba atagifite ubuzima busanzwe ariko hari n'abandi benshi bavuga ko ashobora kuba yifitiye intege nke kubera ibibazo by'ubuzima ibyo ari wese byambaho hari ababyumva gutyo ni ukuvuga ko mu mpande z'abanyarwanda harimo icyo kintu cyakora bose bagahurira ko nyine bumva batamubona nk'uko mu mirimo ijana ku ijana nk'uko bakabaye babyifuza ibyo byose abantu babihuriye icyo batumvikanaho ni ukumenya niba ari umuntu udashoboye kurangiza cyangwa udashoboye nk'ingendo ndende nka ziriya nk'uko watangaga urwo rugero hanyuma ibyo kuba yaba atakiriho nabyo twese turabizi ko nta muntu uzatura ku isi nk'umusozi ariko abantu harimo n'igice cy'abavuga ko akiriho wenda hari ibyo atagishoboye ariko rero hari ikintu wari uvuze reza ry'ibyuma zose ntizingana hari igihe abantu bajya muri deba bakabyoroshya ntabwo impamvu abantu batanga zose zingana abatubwira ko arwaye nta kimenyetso na kimwe bashingiraho habe na kimwe abatubwira ngo arahari ngo wenda ngo ararwaye nta na kimwe kuko amashusho batekinika berekana yerekana ko ari muzima ari mu kazi sibyo twebwe tuvuga ko dufite amakuru ko atakinahari na busa tugatangana ry'ibyuma zigaragara uretse ayo makuru twahawe twerekana ko n'akazi ka perezida nta na hamwe kigakora hari ikintu se na kimwe cyerekana ko akiri perezida kikibaho habe na kimwe perezida ashinzwe iki nk'abanyamakuru utarakomeza nk'abanyamakuru iyo bafashe nk'urugero kandi nanjye nagiye mbibona muri ubwo buryo dufashe nk'urugero rwa kuri bamwerekanye bitari mu mafoto gusa na videwo yagiye kwikingiza we n'umufasha we bitari hahandi bari bicaye gusa bakanamwerekana muri videwo azenguruka hariya muri biriya bitaraho yagiye kwikingiza akanazenguruka nyine anareba uko byifashe ibyo ngibyo barabibona nyine nk'ikimenyetso ariko ikimenyetso cyo kuba perezida ndavuge icy'ubuzima naho kuba yaba ataragize inshingano ze ibyo byo ni ibindi hari n'abafite uko babisesengura ndavuge ikijyanye n'ubuzima ariko hari ikindi kibazo ngiye kubaza kikomeye padi kuko kijyanye n'icyo kibazo cya mbere aho uvuga yuko ubona igihugu kiri mu bihe bikomeye unibaza niba abantu baniyumvisha koko uburemere bw'ibihe igihugu kirimo n'uko bakabaye bifata igihugu turimo cyitwa repubulika cyashoboraga no kwitwa royaume du rwanda kikaba kiyoborwa n'umwami icyo abantu bagomba kubanza kumva neza ndategereza ko banacyumvaga ntabwo ari ukubigisha ngo ntibabyumva ni agaciro k'umuntu muri politiki umuntu umwe ahindura ibintu byose ni umulideri w'icyo gihugu perezida wa repubulika ni umurimo ukomeye cyane uwo muntu ni umuntu abantu ahandi baramwitondera pe no kumuhitamo bakabanza bakamwitondera bakamenya amateka ye bakamenya ari muntu ki bakamenya ibyo yakoze bakamenya ibyo bamukeka ashobora gukora ni umuntu bitaho cyane iwacu hajya hari igihe kibaho nigeze kubona perezida Paul Kagame agiye kwiyamamaza bakuraho ibyitwa kurikulumu vite ni ukuvuga ngo umuntu yizehe yakoze iki ibyo ntibigikorwa akabyifatira ubutegetsi gutyo ntacyo bitwaye yaragufashe tumaranye imyaka 20 n'ingahe biriya ni umuntu w'ingenzi yaba akora ibyiza yaba akora ibi ni umuntu wanyu ni umutegetsi wanyu uko mugira mukanamumenyera yavuga ati nzabatumura ku manywa y'ihangu mugavuga ati biraranaturasa uwije akihisha mukabimenyera ubuzima bwa perezida wa repubulika ni ingenzi mu gihugu nka kiriya perezida wa repubulika agena ibintu byinshi cyane ayobora ibintu byose mu gihugu none iyo yongeyeho no kuba umunyagitugu afite ububasha bw'ingabo z'igihugu afite ububasha bw'amafaranga y'igihugu afite ububasha bw'ubutabera bw'igihugu ariwe usa n'ugena byose uwo muntu no kumwitondera sentence medieu ni umuntu ugena ibintu byose ni nayo mpamvu agena abapfa n'abakira bigakunda kandi kuko akanabikora akica uwo muntu no kutamureba ngo umuhanga amaso waba utazi igihugu icyo ari cyo mu mutwe wa perezida Paul Kagame igihugu u Rwanda ni we kandi byari byo kubera iki kuko ububasha bwose arabufite nta kontrol pouvoir iba mu Rwanda imuhagarika yamuhagarikaga nibura muri iyi myaka tumaranye kutamenya amaherezo ye rero nuko biri kugenda birashoboka ko abantu batabyitaho kubera ko wenda batazi impamvu yabyo cyangwa se ko badashaka kubireba ariko twebwe nicyo dushinzwe nyine wenda twarebera n'abandi n'abatabonye umwanya
impamvu turi mu bihe bikomeye n'ubuzima bwa Perezida Paul Kagame. Kuba yaba atakiriho cyangwa se ari muri incapacity yo kuyobora igihugu, abantu ntibabimenye, bashobora kutazamenya ikizabagwirira ejo mu gitondo bitewe n'uko yoboye igihugu muri iyi minsi. Twebwe aho tubonera ikibazo rero gikomeye ni uko kuva ku kibuga kwa Perezida Paul Kagame twebwe twemeza ko yapfuye batabyemeza nta kibazo, ibyo ari byose baremeza ko batamubona mu kazi doho ntagikora, bagombye kumenya gutegura ejo bizagenda gute, bizagenda gute, kuko bishobora kugenda nabi cyane, bishobora kugenda nabi gute. Mu minsi ishize twavugaga ko bari gusahura igihugu, ejo bundi indege zarahagurutse ziratwara ibintu, ntabwo uzi ibya numva ayo makuru ndaza kuyakubwira aho zaguye turutse aho zaguye. Ejo bizagenda gute? Perezida Paul Kagame azasimburwa te? Kuko ibyerekeye politiki ubuyobozi bw'igihugu ari ibibazo birigomba gusobanuka. Umuntu agera ku butegetsi ate abuvaho ate? Ibyo bibazo bidasobanutse nibyo biteza ingorane. Ureba abanyarwanda bose bagira ingorane kwari ugukuraho abategetsi no gushyiraho abandi, niho nizo periode. Kera indege basigaye bazitwara neza, kera bajyaga bavuga ngo indege muyitondere igihe iri guhaguruka n'igihe iri kumanuka, niho habaga gisida nyinshi. Iwaca gisida ziba mu kujya ku butegetsi no kubuvaho kuko bidasobanutse. N'ubu rero uko Perezida Paul Kagame yagiyeho abantu miliyoni bapfuye, kuvaho rero hafasha no gupfa miliyoni ebyiri cyangwa eshatu nk'uko abahanuzi bajya babivuga. Niyo mpamvu tubona ko ari ukubyitonda kuko iyo periyode yageze, icyo gihe cyageze cyo gusimburana. Ahubwo nagira ngo ikintu cyihutirwa ni uko nari ntegereje bose ko wenda wari ugiye kuhagera ngo uce mu ijambo icyo abanyarwanda bakora kugira ngo igihugu kitagwa mu kaga uko byagenda uko ariko kose mu ihinduka ry'ubutegetsi tuvuge igihe byabaye. Kuvuga kuko nyine ubwo ni ukwemeza ko igihe cyo guhindura ubutegetsi mu Rwanda cyarageze, nacyo gihe twita icy'Imana kuko ukuntu Perezida Paul Kagame apfuye cyangwa se avuye mu kibuga nawe yajyaga byivugira ngo bazankuraho banyuze muri demokarasi, amatora yari yaciye amazi, banyuze mu ntambara se yumvaga akomeye cyane, bazanyura yumvaga azahoraho iteka hari. None rero kubera ko ibyo gihe cyageze nyine kirya gikomeye, kirya gihe très très dangereux cy'uko ubutegetsi bugomba gusimburwa, hakaba hari inzira ebyiri gusimburwa mu buryo bunyuzemo amategeko. Tukaba tubona ko abantu batabikozwa kubera ko batatanga n'amakuru asobanutse, niho abanyarwanda bahamagarirwa gukora ikintu kugira ngo babikwepe ibi bintu. Si ukurangara ngo babigendere kure ngo ntibitureba, ntidukora politiki, ntitujya gute, ni ukudeba bakareba ndetse bakagira icyo bakora. Wavuze abahanuzi mu kanya, ejo bundi hahagurutse umudamu w'umukobwa avuga ati nimuhaguruke mukore urugendo. Igihe cyo kwigaragambya cy'abanyarwanda kirageze. Kwigaragambya bivuga iki? Ni ugutera hejuru bati turashaka ukuri, turashaka kumenya ukuntu aho Perezida Paul Kagame ari, turashaka kumenya uko ahagaze, turashaka kumenya n'uko agomba gusimburwa. Ibyo ni ingenzi cyane cyane, nta n'ikindi abanyarwanda bafite cyo gukora muri iki gihe. Naho gutegereza ko abantu bazaza abazungu bakabashyiraho undi mutegetsi, ko kari agatsiko kibyaramo undi muntu umeze nka Kagame cyangwa umurusha ubukana kishyiraho, ibyo ngibyo niho abantu baba biyemeje kuguma mu bubata, kuguma mu bucakara, kandi nyamara igihe cyari kigeze ko bashobora guhaguruka. Ariko padi dusobanurire ukuntu bishoboka ko guverinoma yose igizwe n'abantu 20 sena yose igizwe n'umubare tuzi 20, inteko ishinga amategeko ukurya bose bangana, ntago twakwibagiza ko igihugu nk'u Rwanda igisirikare bifite icyo bivuze n'umwanya wacyo. Abanyarwanda abantu bose bitegereza barabibona ko abantu bose baba baraho, hakaba harabaye icyo ngicyo uvuga cyo cy'umukuru w'igihugu waba atakiri mu mwuka w'abazima, hanyuma ibintu bikamera nk'aho nta cyabaye. Ukongeraho ko n'umuwatavuga rumwe n'ubutegetsi, uretse wowe n'abandi mbarwa mushobora kuba muvuga ubwo butumwa bw'uko hari icyo kibazo, hanyuma abo bose bakaba baraho gutya gusa. Uzumva n'abavuga yuko mu batavuga rumwe n'ubutegetsi hari abavugana n'abari mu mbere mu butegetsi. Yego, nawe bimaze kugaragara kuvugana nabo, ariko bisobanure ukuntu mwaba muri bake muzi cyangwa mwemera yuko uwo mukuru w'igihugu atakiri mu mwuka w'abazima, abandi bose baraho gusa gutyo. Wabisobanura ute muri make? Pane ni cyiza gusa icyo nkosoraho gato, ntabwo ibintu bimeze nk'aho ntacyabaye. Aho ho ntabwo ibintu byakomeje nk'aho ntacyabaye. Perezida Paul Kagame ntabwo twatangiye kubana nawe none, tumaranye imyaka irenga 27, imikorere ye, imigenzo ye, uko akora biranye. Muri uyu mwaka ushize ntabwo ibintu byabaye nk'uko byari bisanzwe. Yego, hari icyorezo cya coronavirus bitwaza kitishe n'abantu 200 bitwaza, birumvikana, ariko inzego zose zarahagaze. Abo ngabo uri kuvuga
abasenateri bose basa n'abafungiye mu rugo, abadepite basa n'abafungiye mu rugo, nta kintu bagikora. Ejo ikimenyetso, ejo bundi sibwo bagiye kurega kwa perezida kuri supreme, ngo se dushobora kongera guterana tugahurira mu ngoro yacu tugaterana? Icyo ni kirego cyatanzwe ku mugaragaro. Do bamaze umwaka wose badakora badahura, bibere harabunzi nanjye personnel, bibere muri business zabo cyakora barabahemba, bibere muri business bakoze ku buryo batongera guhura. Iriya guverinoma rero, guverinoma ubu si wowe wenda uriye informa umuministri ujye ubona akora ari ku kazi ninde, uretse biruta wakoraga. Noneho bongeyeho premier minister kuko twakomeje kuvuza induru, undi ukora ugira icyo akora. Hari uwitwa Shyaka Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije, muri uyu mwaka yakoze intervention zingahe? Wavuga ati ndibuka rwose nigeze kumubona, uretse ejo bundi Charles Michel yagiyeyo ku buryo bugaragara. Hari ikindi gihe ugeze kumubona? Ese guverinoma irimo abaministri bangahe biruta we twamubonye ahagarara u Rwanda ahantu hangahe rwose niwe wagaragaraga? Premier ministre twari twaramubuze tuvuze induru, premier ministre yagiye, ariko uko babaho bari iwabo bafungiye iwabo, wagira ngo hari ikibazo gihari. Inzego nkuru zose z'ubutegetsi barazihagaritse, dongo igihugu cyarahindutse cyane. Kubera iki badahura, kubera iki badakomeza gukora nk'uko bakoraga? Nuko sisitemu turimo u Rwanda rukoreramo y'igitugu kimeze kuriya, barababurutse neza babuje gukora kugira ngo batibaze ibibazo bakagombye kwibaza. Umukuru w'igihugu uko yaba ameze kose, niyo yaba ari umwicanyi kabuhariwe, aba yicaye muri iyo ntebe kandi azabazwa ibibaye muri icyo gihugu cyose, azabibazwa rwose, akabyashima akabivuga ko azabibazwa. Abantu bakabona n'uwo bagerekaho ibyaha, natwe babopoza tukabona n'uwo dutongana, sibyo dutongana nawe. Buriya rero kugira igihugu mutaza bakiyobora, kugira igihugu abantu bataza bakiyobora, bagafata inzego zagombye kuturebera, zagombye kurebera abaturage nk'inteko ishinga amategeko bakayihagarika ntibigikora. Y'abantu bakoze kudeta ikibanza ni igikurikiraho ni kibaravuga ngo nususpandoro guverinoma, nususpandoro parloma. Izo nzego barazihagarika kugira ngo zidakomeza kuvugira abaturage. Nibyo bihe turimo. Inzego zakagombye kureba abaturage ntizikora. Nta ufite ijambo. Hari umudepite muri iki gihe cya corona, umudepite cyangwa umusenateri wigeze ubona agira icyo avuga ku baturage be yagombye kubahagarariye? Inzego barazihagaritse, guverinoma ni kimwe barazihagaritse. Noneho igihugu ntawuzi ukiyobora ubungubu ugaragara nibwo. Hari agatsiko tuzi dukeka, ariko ntawe ufite responsabilite yo kubayobora igihugu. Birahagije ko muri kari agatsiko basubiranamo gusa, bagize bati ntabwo turi kumvikana kuwasimbura Kagame mu buryo bwa kudeta, kuko uburyo bwemewe n'amategeko bwo turabuzi ni perezida wa sena wagombye gusimbura, nibura agafungura tukamenya ko nyuma yaho hazaba amatora. Ubu ibintu byose ni umwijima, ntituzi ukuntu bizagenda. Birahagije ko kari agatsiko kasubiranamo gusa, igihugu cyose bakagita mu kaga. Ni nabyo turi gutinya mu by'ukuri, igihugu cyose bakagita mu kaga. Wajya kubona ukabona abantu batangiye kurasa n'amasasu, wajya kubona ukabona igihugu cyose badukwegeye mu ntambara tutazi ibyo ari byo, kubera ko inzira zo gusimbura uriya wari usanzwe ari umukuru w'igihugu wari ukiri nafite manda ye kugera mu 2024 nibura bidasobanutse. Muri iki gihe igihugu buri rwose nk'akanya gato ko guhumbya ijisho, mu ijoro rimwe mushobora kujya mukubona mukabona mu Rwanda hubutse intambara yo gusimbura Paul Kagame, kubera ko ntituzi abayiyoboye. Paul Kagame ntakiboneka, ntawo hari. None ubwo byagenda gute? Kandi ko bishoboka kandi ngo mubaze abanyarwanda hari icyo bakora kugira ngo ako kaga kataba agikora. Ndasubira neza mu magambo Madame Damange yavuze uri mu gihugu. Abanyarwanda bagombye guhaguruka, iyo bigeze hariya basigaranye nibura ubushobozi bwo kuvuza induru bw'abaturage, kandi ubwo bushobozi burakomeye. Ubushobozi bwa mbere simbabwiye ngo bakore ibintu byinshi, bakwiye guhaguruka bakaza ati Paul Kagame arihe? Icyo gusa. Ntibavuge ngo yarapfuye nkanjye, ntibavuge ko bafite amakuru ko yapfuye ariko ntibamumubona. Nibahaguruke bavuge ati dukeneye Paul Kagame ko agaruka imbere yacu akatubwira uko iki gihugu gihagaze, akatubwira tukaba akaturasira, akaduhumuriza, akatubwira ko akiri oko mandi, tuzi ko manda izarangira muri 2024, nagaragare atubwire ko hari. Dore ba padiri Tomasi b'abasazi birwa bavuga ko yapfuye, nagaragare atubwire ko hari, kandi atubwire ko ari oko mandi ku igihugu azaho cyerekera. Ibyo gusa. Kubera icyo abanyarwanda bahagurutse ibintu byose byahinduka, nuko bari abantu baba oblige bakumva ko ari ngombwa ko bavugisha ukuri. Paul Kagame arahari cyangwa ntahari? Njuzi ko ndahari, nzi icyo byahita bibyara. Byanze bikunze bya Kagame nibidasobanuka, abanyarwanda bazaba bari kwicukurira imva kandi bazayibona. Impamvu bazayibona nuko bari abantu bizeye nde muri ako gatsiko kaduhisha amabanga akomeye y'uko umukuru w'igihugu cyacu yapfuye. Babizeye bate ko nta manda bafite? Ninde wabahaye manda? Bizeye ati abantu bahagarika inzego zari zaratowe n'abaturage, n'iyo zatorwa mu manyanga, ariko inteko ishinga amategeko ifite inshingano zo kuvugira abaturage. Iyo batabikoze ubutegetsi bugahinduka barabafunga bose bakabibazwa. Zitwizeye gute iyo guverinoma itagikora? Tubonamo abantu babiri cyangwa batatu bagaragara,
abantu babashe ku block izo nzego zikaba zitagikora twabizera gute ko tarabajura ejo bundi bazaba basahura igihugu ni bamara kugisahura biyicira abantu nko nubundi abantu bakomeje kubujirwa irengero no kugirirwa nabi bavugaga mu kanya bari abana bishwe muri iyi minsi tubona bagenda bavujirwa irengero babizeye bate umuntu w'ingenzi ubwo ihurizo aho ruzingiye na makuru yo kuri Paul Kagame nagaragara ntago bamutore ngo ajye kwisha mu mwobo niba narwaye nabivuge niba nagendera ku mbago nabigaragaze ariko abanyarwanda bamubone n'amaso yabo atano tuvideo tw'udutekinikano niba atagishoboye kwikora nabikora nko muri gabo ashireho undi muntu amuyoborere bigaragare ariko abanyarwanda bamenye aho bari kwerekera bamenye n'uwo babaza muri iyi minsi watangaje ko wamaze amezi atandatu ukora ubushakashatsi abatavuga rimwe n'ubutegetsi mukunze kugaruka ku kibazo cy'ubwicanyi iburirwa irengero ry'abantu ishimutwa wowe rero wafashe icyo gihe cyose unakora iperereza ku kibazo cy'uburozi iki kintu wasanze gifite uburemere bunini ku buryo ari ibintu ariko wabanje no kwitondera kugira ngo udatanga amakuru cyangwa inkuru zaba zitizewe neza nta nubwo ari ubushakashatsi busanzwe nuko kubera ibi byo kuvuga cyane cyane inkuru umuntu akavuga amakuru ku buryo bugaragara bituma n'abari mu Rwanda batega amatwi bituma n'abari muri izo nzego bashobora no kwiyambaza mu by'ukuri nako nagize amahirwe mbona birahumutse mbona abantu babibayemo mbona abantu babikozemo training ntabwo ari ibintu tuvuga mbivuga ese urabona bavuga biriya bintu urabona bavuga biriya bintu gutyo ukavuga amazina y'abantu ukavuga uko bitangira uko bagenda bazapfa uko binyura kwa Tito Rutaremara sibyo ukavuga uko binyura iyo bamaze kwemeza abagomba gupfa bijya kwa generali Kabarebe bakavuga kwa generali Kabarebe bakagenda ikigomba kwica abantu abagomba kwicwa n'amarozi kuko bibaho nk'ano kugira ngo baze kurasa abantu nyine biragoye bikajya byajyaga kera byajyaga kwa Dani Munyuza niwe wari ubishinzwe ubu ngubu bikaba biri kwa kuri muri Brigadier General Ruki utarakomeza urwego maze kugeraho kuko urumwe mu bantu batavuga rumwe na buriya gutegetse kandi bigaragara yuko ushobora kubahangayikishije ukabwirwa n'iki yuko hataba na gahunda yo kuguha amakuru agamije kukugusha mu kinyoma hari uburyo ubigenza kugira ngo wizere neza ubikubwiye ushobora no kubikubwira ati ndahunze banshyiraga muri ibi none reka mbikubwire ariko mu by'ukuri agira ngo akujijishe ubyo bintu ubasha kubicukumbura no kubyizera ibyo bintu ndabicukumbura cyane mfite ibimenyetso ndeberaho ariko ikimenyetso cya mbere nuko narabivuga ku mugaragaro n'abandi bakabimenya nabo bireba bakabimenya nanabishobora nkanabahamagara nkabibabwira dore amakuru mfite hari uwo wigeze wumva mvuguruza hari uwo ejo twaganira avuga ati ariko uzi ko umuntu buriya ntawe umuntu yakuregara nari no kumurangira aho bandegera wenda dufata akanya gato bose tunyurizaho abantu agace uranyemerera kuko ni ibyo kuri shene yawe alo uri dogiteri nyamwasa se yo uziko maze kukuvuga mu kiganiro maze kuvugana uri kuvugana na Padri Thomas rwose maze kukuvuga cyane mu kiganiro nicyo gitangaje ntabwo nakuvuze neza nagira ngo mvuguruze rwose nagira ngo mvuguruze uzi ikintu batubwiye twavuze hano amakuru baduhaye ngo uyobora ibitaro bya polisi byo ku Kacyiru sibyo ngo muri ya departement rero iyobowe na Ruki Karusisi na Tony Rwigenza muri ya departement yabo y'amarozi ngo ni wowe uyabitsaho ngaho mu bitaro ra nibyo cyangwa sibyo yego byo kuroga abantu byo turabizi dufite amakuru maremare n'abandi bafatiwe Burundi nabo mwohereje Burundi nabo mwohereje muri Mozambique batandatu reka ndekeraho byose basigaye babavamo bakabivuga ngo ariko wowe uriho ikibazo gikomeye cyane kuko ngo ayo maruzi ni wowe uyabitse ni wowe ugena amadoze batwara urumva ari ubutumwa bworoshye ntabwo ari ubutumwa bworoshye pe ngaho rero nuko bimeze ubwo nindi wabivugaga njyewe amakuru barayampa nanjye nkayatangaza kubera ko ateye ubwoba kandi hari ibimenyetso wabivugaho iki abanyarwanda nk'ubwo maze kukuvugaho amagambo akomeye rwose ko ayo maruzi ari wowe uyabitse gira akajambo babwira nibura ko kubahumuriza banza umbwire sinamenye uwo uriwe neza
Padiri Thomas Nahimana n'ubwa mbere ushaka kutamuzi ariko niko nitwa ntago mpindura amazina yanjye. Yego. Yego. None se ibyo bitaro bya polisi muvuga icyo nakubwira cyambere? Yego. Ko polisi itagira ibitaro. Ko ari ibitaro bya district ibyo ngibyo ari makuru muyakura he? Ntabwo byitwa gutyo. Oya da. Ku Kacyiru nta bitaro bihari byitwa gutyo. Ashwe. Ariko nibyo uyobora wowe. Ariko nubwo mbaza ubusa ndakumenya neza. Ibyo nyobora sinayobora ibitaro bya polisi bitabaho. Ibyo uyobora byitwa ngo iki? Ariko banzu nyiye ntabwo uranyibwire nawe. Padiri Thomas se. Rwose nitwa Padiri Thomas Nahimana kuri internet uze gukubitamo iraza kubikubwira uwo ndiwe. Ni umunyamakuru se? Oya naga ni umunyamakuru njyewe ndi perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Niba utaruzi kwibaho urabimenye. Ntabwo nari nyizi pe. None se telefone yanjye yawe nande? Nkurusi waba perezida wowe wa guverinoma utagira na serivisi duranze nyuma urumva bishoboka. Barazimpa zikeneye barazimpa zose. Bene wanyu batuye aho barazinzunikira. Ubwo rero yego birakomeye nta gikomeye gihari kuko amakuru mpaye ndakumva neza rwose muvandi ndakumva Padiri Thomas Nahimana rwose ntacyo mpinduyeho nuko nitwa yego ndumva ntacyo nagusubiza kuko ibyumba bye bishingiye ku binyoma. Yego. Wari uvuze uti nyobora ibitaro bya Kacyiru bya polisi bya polisi ibyo bitaro nkaba nzi ko bitabaho mu Rwanda polisi ntigira ibitaro. Yego rero mpereye aho nuba ntacyo nagusubiza. Iyindi komite bavuze ngo abo turi kumwe n'ibande Brigadier General Rukika Rusisi wasimbuye Dani Munyuza. Brigadier General Rukika Rusisi niba bavuga Ruki niba ari Ruki ntabwo mbizi neza sinzi ari izina kiburiye. Yego yasimbuye Dani mu biki? Aho yakoraga muri biriya nyine mu kutanga utuzi. Ijambo utuzi twamunyuza ntabwo wari waratwumvise wowe. Ariko se wagira ngo wa mugani ni guverinoma yo hanze ko ibyo numva ntabizi. Yambaye nka dore rero twebwe tuzi ibyo mu gihugu kukurusha we dogiteri. Ubundi wagombye kuba wivurira abantu gusa n'ubundi ibyo ntiwagombye kubimenya. Wagombye kuba wivurira abantu biriya by'amarozi yo kwa baruki ukabivamo kabisa. Mu Rwanda se ariko niko Padiri nahenze ko ibyo utabijyamo amarozi urona yemera noneho. Oya utuzi yo maruzi se maruzi barayatanga cyane agiye kumara abantu wewe mugiye kumara abantu ngo ntituyemera turayemera turayazi kwabaho. Ibyo tutemera ni bya bindi by'ibitega wenda bavuga ko batanga mu mwuka ariko dore ngo mufite amaruzi y'amoko atatu ibyo mushyirira abantu mu biryo cyangwa mu binyobwa ikubatera inshinge baje kwa muganga nibyo mu guhumeka mu mwuka kugira ngo bijye kubashanyagura ibihaha no kubagarika imitima. Ayo moko atatu naho mwayaguriye naho turahazi. Noneho twasimbuye COVID. Oya mwebwe muri babikurusha COVID kuko COVID se yisha abantu bangahe mu gihugu. Ariko ari amaruzi yanyu agiye kumara abantu. Ubuse Toma, ukuri Padiri. Yego. Padiri nkaba ari abantu bazima. Sawa penitensia general, sawa penitensia na ko dogite, sawa penitensia rwose turumvikana nacyo. Warumbye Brigadier General Karusisi undi ninde? Ni Kapiteni Tony Rwigenza. Tony ngo ni Tony Rwigenza ntawe twahuriye nubwo n'amazina mba nahawe muri raporo. Oya umbaza abo mwohereje Burundi ndakubwira, umbaza abo mwohereje muri Mozambique ndakubwira, ariko kubera ko ari abantu bari muri mission nubwo ari mission mbi ntabwo nabavugira ku mugaragaro kugira ngo batabica mukavuga ko ari njye wabicishije. Urambwiye ngo iyi komite nibyo uyoboye? Oya wowe ntabwo ari wowe uyiyoboye, iyobowe na Brigadier General Rukika Rusisi na Tony nyine. Wowe gusa iby'amarozi ni wowe ubibitsa mu bitaro ni wowe uzaho biba, hanyuma akaba ari wowe ubapimira amadoze ayica vuba ayica bitinze, ibyo ni wowe ubimanaginga. Wanyohereje icyo kiganiro tugiranye niwe wagifashe?
Iki kiganiro kandi nabikubwiye ko ni mu kiganiro sinabiguhisha ndi mu kiganiro nakubwiye ko maze kuvuga mu kiganiro ko ngubajije nabanje no guteguza cyakora ubwo mbonye ko utari uri kugikurikira wowe nibura ariko ari abantu barenga ibihumbi bingahe bari gukurikira ikiganiro none se icyo washaka kunyomoza ni iki nangwa icyo wanguze we ni iki umva ubundi amagambo nkayo kuvuga ngo umuntu ashinzwe amaruzi ukabivuga mu itangazamakuru wagombye guha uwo muntu nawe amahirwe yo kuba yagira icyo abivugaho nibura kanabinyomoza rega nubwo uri kunyomozaho gakeya abantu bawenda bakumva ibyo uvuze nk'ubu ufashe umwanya rwose kuvuga uti ibyo bintu nta byo wenda n'abantu baba bateze amatwi bumvise bya bindi navuze bakumva nibura nawe ibyo uvuze byaba ari byiza kurushaho niyo demokarasi yego nkurikije amagambo uriho uvuga yego sinamwe no kugutega amatwi yego kuko ndumva ari ibitutsi rura tukigihugu yego wavuze ngo ni guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ikorera mu buhungiro ariko uratuka igihugu ubu igihugu gifite imbaraga gifite amaboko n'ubwo burozi sinzi uko wabwize urumva koko gikwiye kujya mu burozi nicyo kibazo nyine ahubwo ikibazo nyine mugifite gutekereza ko umuntu muzima yatekereza uburozi kujya kugaburira ese kugaburira inshuti n'iroga ikibazo gihari rero nuko ntapadiri wemera uburozi yewe no mu modoka yanjye bubamo irya batiri uyisukiye umuntu mu biryo nabwo yapfa nabwo ni uburozi noneho sinumva rimwe mu bikore mukamubyitirira abandi ibyo bizabya by'iki yo kuroga twebwe twaroze nde oya ndiho ndumva uvuga ibyo ukora ukoresheje bateri yawe oya ndavuga navugagaho amaruzi aba amaruzi yo kwica abantu wese nugenda mu modoka nta bateri mu modoka yawe bateri y'amazi ntuzakorezeho urutoki hanyuma donko ikibazo musigaye mufite muri iyi minsi abana bakora muri biriya bintu bamaze kurambirwa barabivuga abo mwakoranye nibo babavamo abo mwabanye hari aho twahuriye hari aho nkuzi se abo mwakoranye nibo babavamo bamaze kurambirwa bamaze kunanirwa abanyarwanda bamaze kunanirwa ibyo bintu mukoresha mu rwose barabirambiwe bishyira ahagaragara pe yego mba nagukubye yego uri umuntu mwiza ahubwo ndagushimiye kutangubye ariko no gukomeza kukuvugisha sinzi ko natuma ugarura ubwenge yego mu by'ukuri ibyo uvuga nuva biterekeranye watangiye uvuga ko muri ibitaro bya polisi byo ku Kacyiru wari ukwiye kubanza ukagerageza ukabaza ukagira amakuru ukamenya ko ibyo bitaro bitabaho yego uravuga ko guverinoma iroga ntabwo twavuze guverinoma twavuze bariya abantu bafite agatsiko bakorera none se wambwiye ngo ntiwarunzi urananshinja uburozi urumva koko ayo makuru yuboyeho abantu bakayaha agaciro niba atayagaha ntacyo bitwaye gusa nari kwifuza ko aba atariyo nari kwifuza ko ayo makuru aba ari impuha rwose atariyo ariko abantu ababuriyeho abakubwira ngo amakuru ni impuha kuko uriho urasebanya gusa ibyo ni ugutukana kandi badije ahubwo ukwiye kwihana nibyo yego ahubwo ngewe kwihana byo ngomba kwihana kandi buri munsi nyabone nimureke iby'amaruzi mureke kuroga abanyarwanda biriya mubikure muyobore igihugu hatari mwe ibyo by'amaruzi mubireke ibyo ngibyo njye ndi umuhanuzi ngomba guhanura ngomba kubivuga ibyo ngibyo umuntu areka icyo yakoraga icyo utakora ntiwakireka icyo utakoraga ntiwakireka sibyo niko bimeze none se ubwo uradushinja ututuke utubwiye kureka ahubwo wereka gutukana yaba byari bihagaze wowe ngo ndekera kubivuga yaba byari bihagaze ngo ndekera kubivuga uri padiri koko cyane kabisa wuzuye pe uwabazi Roma yagusanga mu bitabo urashaka inamba yanjye se mu bapadiri b'u Rwanda umuntu yasaba akayisiba n'ikanzu bakayikwambura ntabwo bakenera kuyinyambura nanjye nayiyambura nta kibazo bibaye ngombwa ariko ikimpangayikishije n'abana b'u Rwanda n'igihugu nkiri muto yego
najyaga numva abashumba batukana. Yego. Sibyo? Yego. Ako sinigeze numva padira tukana. Ntabwo ndi gutukana ndi guhanura. Ntabwo ndi gutukana ndi guhanura. Nabahantu zibi binyombaga babaho ndabyemera. Nabo babaho, nabo babaho gusange sindo ubinyoma. Ntabwo urakoze kuri inkuru ntabwo twayikomeze ndumva nta ishingiye. Yego. Ariko nuko gye nafite nanonaho ndega. Yego. Ntabwo uri ukuri. Oya ufite inzego zi Nibwo tari muzima ntabwo nabigenze. Oya ufite inzego z'igihugu cy'u Rwanda ushobora kundegamo, ufite n'inzego z'ubufaransa ushobora kundegamo rwose nta kibazo. Ushobora mu Faransa? Simba mu Faransa. Ufite imyaka ingahe? 50. Wowe ufite ingahe? Uzayimenya. Nibindi uriho mbeshera cyangwa uzayihimba nk'uko uriho imbibi. Ewe mbo ibyo byose reka nanjye ngushimire kuko turaganiriye reka nanjye ngushimire turaganiriye ariko bira bintu mwongere mu biganireho neza murebe ntacyo bitwaye numero nayifashe ntako nayo kubigenza urakoze uraharyana amaze koko ndakubwiye urakoze nawe urabyemeye oh cyane reka njye ndi mu butumwa njye ndi mu kazi sindugire ngo ndi mu kazi ndi mu butumwa kandi ndabikomeje singutuka yaba nagiraga amahirwe nk'ibyo bintu bikaba atari byo we bikaba atari byo rwose akaba ari ukuvuga ibitari byo ariko duhangayikishijwe n'abanyarwanda bari kwicwa n'ayo marozi baba bari mu gihugu baba bari mu mahanga reka gusaba Imana ngo bikaba atari byo ahubwo uvuga ngo uriho urarota uriho urahimba uriho uratukana ibyo ni ibiki ibyo ni wowe bivuze ntacyo bitwaye none se ayo makuru yahabwa n'abantu bazima nari nkubwiye ngo reka nguhe ikimenyetso cy'abana mwohereje Burundi bari gushaka perezida wo muri Burundi n'umukonseye we muri presidence wabyumvise ko bikomeye cyane nkwereke ibyo muri Mozambique rekera amakuru nayo nkeneye kuko urumva yego abo Barundi uvuga baravuga ngo ugutuka nta gutorera yego nawe rero ugiye kuntuka ntiwantorera wavuga ibyo wishakiye byose ntanu ufite kukunyamaza urumva uriya mwana wafatiwe Burundi ejo bundi akabavuga nawe waramwumvise waramukurikiye inshuti yanjye irigendeye rwose dogiteri Nyamwasa arigendeye ariko ngaho tubwire padre wabashije kumenya ute kwari we kwari muri ibyo bintu kugira ngo koko ububyizeye utajya gutwerera umuntu ibintu adafite ahuriye nabyo noneho nuko wabashije kuvugana nawe nuko wumvise ahumeka kuko mwaraganiriye biratinda mwaraganiriye biravuye rwose twaganiriye ku mugaragaro donc biriya bintu amakuru mfite buri gihe buriya mba navuze bike ku byonzi mu by'ukuri mba navuze bike cyane ku byonzi kubera ko kira ni ikibazo noneho kireba umutekano w'igihugu Burundi kuko ahantu bigaragarira nuko niba nza abantu bohereje kujya kuroga abantu mu Burundi nkabanza abantu bohereje kujya kuroga abantu muri n'umubare wabo n'abaribo n'amazina rimwe na rimwe n'ibyangombwa ukaba wamenya n'ibyangombwa umuntu yambukiyeho urumva ko ibyo ngibyo uba wageze indani mu mutekano w'igihugu ariko si n'umutekano w'igihugu ni n'umutekano w'amahanga ntabwo u Rwanda ariko ruriho rwonyine niba batangiye guhungabanya umutekano w'ibindi bihugu c'est très dangereux ibyo bintu kandi ngatinyuka nkabivuga ku mugaragaro kuko ninge ngiye nushobora kubivuga muri iki gihe igituma bivuga so kugira ngo bica abo bana boherejeyo igituma bivuga no kugira ngo ibyo bintu bihagarare bariya bafite igihugu ariko se abantu batekereza ko nta mategeko bakwisi bafite igihugu bazandege mu rukiko haba mu Rwanda haba mu Bufaransa kuko birasi ibintu byo cyereka niba abantu bumva ari ibintu byoroshye mba ndi kuvuga bazandege mu Bufaransa cyangwa mu Rwanda tuburane ibimenyetso ntatanze hariya noneho mbitange turebe ntabwo bazabikora kubera iki nuko azi ko ibyo mvuga ari byijana ku ijana ahubwo mbagira urwo bangana nkanavuga makeya kubera inyungu z'igihugu mvuga make cyane ariko mu by'ukuri kigamijwe bari abantu bashatse bira bintu babihagarika wumvise abyakiriye ati waramubwiye uti ni umwanya wo kugira ngo abantu bakwiyumvire kuko uti nari maze kukuvugaho ibi n'ibi none ngo uhaye uburyo kugira ngo wisobanurire abaduteze amatwi hera ku kuntu wabashije kumenya ibye nuko wumvise mwaganiriye muri make kuba ari umuyobozi w'ibitaro byo byari bisanzwe bizwi wabira bitaro byahoze byitwa bya polisi kubera ko byari bimaze gukora dega buriya bira bitaro niho bajyanaga abantu bakoze agisida cyane cyane abo FPR yagerageje kwica
buriya niho bahitaga babirukankanira bakanabarangiza harimo na Rwigara Sinapole bira ni bitaro bya polisi niko kazi byakoraga hirya yo kuba hari izindi serivisi no kuvura abantu bahakoreraga byinshi byinshi birimo na criminalite ikozwe na leta noneho babonye bimaze gukomera bahindura izina bavuga ko ari bitaro bya district ariko bigumamo polisi abayobozi babyo baguma kuba polisi birakikorera ngo ibyo byakoraga bura nibyo yarari gukina wese ubundi ikintu cyantangaje mubonye uribuka rwose niba arakuri kigano nabanje kumuteguza ngo ngiye kuguhamagara niba uhari ndaza kuguhamagara niba uri gukurikira ikiganiro menye ko ngiye kuguhamagara naje ndamuhamagara ngize amahirwe arita bigaragara ko atari ari gukurikira ikiganiro ngiye mu kintu cyantunguye muri kiriya kiganiro icya mbere cyanshimishije nuko yemeye kwitaba icya kabiri nuko yategereje igihe kirekire agategereza rwose sinibuka ari iminota ingahe tito twamaranye irindwi ariko wongera ngo twamaranye iminota irenga hafi 20 irenga arandeka ndavuga mubwira ibyo mushinja amaze no kuvuga sinamubeshye uribuka ko twatangiye tuvugana ati maze kukuvuga ati nizere ko wamvugaga neza ndireka dawa wakubwira ibyo nakuvuze aho hubu wamvuze bibiki ndabimubwira mbikubitaho ngaho ikintu cyantangaje ni ukuntu umuntu w'umuriro wa rwego ntabwo ari umusukuriya ni umudogiteri w'umuganga ariko no mu gipolisi afite ipeti rya koroneri ntabwo ari umwana ko mubwira ko hejuru yo kubera ibitabo afite ririya banga ryo kuba ari ushinzwe ariya marosi ndabimubwira neza nari ntegereje kuriya muntu nk'umuntu w'umuhanga uri muri rwego rw'igihugu yafata cyane cyane ko namubwiraga rwose mbabarira unyomoze abamaze kumva ibyo njye navuze ubahe ubutumwa buri bwo buzima unavuge ko ibyo ndi kuvuga ni njye wasaga n'uri kumushishikariza nyabone avuga ko ari ibihuha natangajwe n'ukuntu adafashe umwanya ngo avuge ati umva rero padiri ibyo bintu uvuga abaguhaye amakuru siyo ibyo bintu nta gihugu kiroga muri ubwo buryo kiramutse kinaroze byaba ari abantu ku giti cyabo nari ntegereje nk'amagambo nk'ayo ngayo kubihakana ko twabyumvise arabihakana ariko kuri wowe wumva atarabihakanye ku buryo bitanga cya cyizere kuba muteze amatwi icyo ushaka kuvuga ukurikije uburemere bw'ibyo namushinjaga kandi yari kwiyumvira ntacyo yigeze ahakana kuko kuvuga ngo ariko se ngo padiri ngo wowe wemera abayobozi ngo ariko se ngo uri umupadiri ntabwo aribyo tuba tuvuganira w'ubupadiri bwanjye cyangwa utari ubupadiri niba ari ukwemera amarozi cyangwa utayemera kuko mfite amakuru kuko bayakoresha kandi amarozi ntabwo batayakoresha yagashobora no kuvuga ko nta n'igihugu kidakoresha amarozi rimwe na rimwe ko wenda ndi kubikabiriza cyangwa se amakuru ndi gutanga nibura kuri we atari byo nta n'ubwo yigeze avuga ati njyewe ariko ibyo urwo ruhare umpa bwo kuba mbika ayo marozi njye na madozi nta n'ubwo ari tubwire rero amakuru wayavanye he wenda ntabwo wavuga amazina birumvikana ariko amakuru wayavanye he twumve yuko wanayavanye ku bantu banyuranye bya bindi bituma umuntu abasha koko kumenya ko ibyo yabwiwe n'uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu kuba bigeze ku bantu wenda icumi batandukanye ko byaba bifite ishingiro wayavanye he ayo makuru ikiza nungutse mu gushaka ayo makuru namenye ko biriya bintu by'amarozi bigoye kandi ko FPR ibyitondera cyane ntabwo FPR kurya tuvuga ngo yaraje ndetse ntabwo ariko bigenda abakoresha ayo marozi ni abantu yatoje bakoresha imyitozo ya gisirikari imyitozo ya politiki imyitozo irenze amezi 18 bari kuyikosa abo bantu noneho ikindi nungutse nuko muri abo rero batoranya abana b'abahutu bagatoranya abatutsi très intéressant bafata abana b'abahanga batekereza ko ari abahanga bakabakoresha muri ibyo bintu b'abahutu n'abatutsi bajya kubapima bakagerageza kubohereza mu butumwa bagerekeranye umwe aneka undi hari aho bohereza umututsi akamuneka bikurikije naho bamwohereje mu butumwa hari aho bohereza umututsi akamuneka cyangwa se umututsi akamuneka bafite ukuntu babikora ngewe rero abantu babimbwiye abantu bampaye amakuru nta banga ribirimo rwose ni abantu indani bari muri iyo sisiteme ariko bamaze kuyirambirwa nabivuze ku mugaragaro ahasigaye bo babivuguruza bakerekana ko ibyo bintu atari byo kandi birashoboka kandi biramutse atari byo ari impuha ni icyaha icyo ngicyo ni icyaha kuko mvuga abantu ikibazo cyanjye cyari ukumenya uwagerageje niwe ubwiwe n'umuntu wa mbere ugashaka n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu n'undi mubare wenda urenze uwo kugira ngo umenye ko atari bya bintu byo kugusha mu kinyoma wabigenje ute abo mvuga ko bataravuga ko ari impuha kaba rero ko akunda kuvuga ko akunda mikoro ko ataravuga ko ari impuha dani munyuza ko ataravuga ko izo bintu ari impuha n'uwo nigiriye amahirwe nkamwifatira ko atigeze avuga ko ibyo bintu ari impuha ngo abivuguruze tubyumve turabavugira kubera iki barese n'abana noneho rero wasanze ari ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikorerwa bishyirwa mu mugambi wo kugirira nabi bandi bigera kure kubera ko icya mbere ni ibikorwa byo kugira nabi abantu bose batekereza ko bashobora kuba bopoza bakarengera inyungu zabo baba abanyarwanda baba abanyamahanga abatari mu nyungu zabo za politiki batekereza ko bababangamira abo bantu abo badashoboye kwirasira abo badashoboye kwica mu bundi buryo bakoresha ayo marozi kugira ngo babakureho
Maroze narasobanuye ubwoko bwayo bwayo bakoresha aho abitse uyabika ibyo byose narabisobanuye niyo mpamvu yagize ubwo buriya mugabo kuko ni uyabika noneho abandi biri aho bigera kuri ku buryo ushobora gusanga birya bintu bishobora gukoreshwa no kurimbura abantu badashaka mu gihugu burya ubutegetsi bwose bugira yabwo bugira abantu butemera bashobora kugira gutya bakajya barimbura abantu uko babyumva nka temoignage dufite nanze gutambutsa ku isi n'ijuru by'abantu babaga bakabakuramo n'ingingo bagihari bakiri bazima bakabagira ingumba bakiri bazima ni ibintu bikomeye nanze kubitangaza ibyo ngibyo ndetse nigeze gutangaza ko abantu bagombye kuzabaza batanga ubutumwa gutanga ubuhamya kubera icyo utabitangaje nuko gishakisha amakuru ya nyayo ndacyashakisha amakuru nyayo ariko no kwamenaja urubuga no kwamenaja cano kuburyo ibyemera urabona nk'umuntu witwa umutware hariya kuri rwarubuga umutware bagira ibiganiro by'amasahani abantu batangira mu butumwa nge se ndagira iyo possibility yo kuba nareka abantu bakavuga amasaha arenze abiri ntabwo ndashobora kugira ubwo bushobozi mbese sindabijyaho ku buryo byagenda gutya kuko abantu bashaka gutanga ubuhamya muri ibyo ngibyo kuba proteja kugira ngo ntago biraza kuko ni ibintu bikomeye niba umuntu avuze nka wundi wabivuze ati ngewe nagiye ndwaye amenyo bashaka kunkura mu iterisi ndabacika ndabatoroka buryo avuze ibintu birebire umutegarugori wabivuze naramwumvise kuri shara naramwumvise buryo rero mfite abarenga icumi bahise bakurikiraho nigeze kuvuga iby'ibitaro bya Butaro bya Kagame uko ababyeyi babiraguzaga kanseri bose bakajya ugiye kwisuzumisha bikaza kurangira upfuye ariko mu by'ukuri ari ingingo babakuraho ibyo nabyo narabihagaritse numvise ari ibintu biteye ubwoba mbihagaritse pe kandi abantu bashaka kubivuga nabo bagiriwe nabi muri ibyo bitaro ndavuga ndi ibintu no kubyitondera ushobora kujya kubona ukabona erega igihugu turakivuga ariko ni cyacu hari n'ibintu umuntu avuga ati wenda umuntu yababitse ariko hari warusobanuye yuko muri rusange ari abantu mbese batavuga rumwe n'ubutegetsi ariko nta bantu basanzwe bazwi bagaragara mu nzego za buriya butegetsi nabo bashobora kugira ku kaga oya donc FPR ukundi iteye abenegihugu bose ni bamwe sibyo abenegihugu bose ni bamwe baba abahutu baba abatutsi baba bayo mugomba kuba intore bivuga iki ko mwemera iby'ubutegetsi buvuze buhumye iyo utrebishije gatoya iyo usitaye gatoya ugatangira kuvuguruza ibyo bakubwira ku gitekerezo cyabo bakabona ushobora kuba danger uragabanuka ni nako bubatse igihugu ni mu itorero babubaka gutyo wari intore ukabintoragura amayugi wakongera gato ukabikigarasha wakongera gato ukabugeza muri zone rupfu bose babafata kimwe abageze muri zone rupfu abo umuhutu abo umututsi abe minisitiri abe depite uwari uri mu butegetsi wese yageze muri iyo zone sefini bakwica mu buryo bashatse bakwicisha isasi bakwicisha iki hari nabo babona bagomba gutamika ibyo ngibyo kugira ngo bagende gutyo nyine ntakunyura kuri iriya kriminaliti ikorwa n'ubutegetsi mu by'ukuri hari ikosa twakoze rikomeye ikosa twakomeje ni ugutekereza ko FPR ikora politiki nk'abandi kari agatsiko ko kegere Paul Kagame uko gakora ubutegetsi twavuga tuti tukabagereranya n'uko Habyarimana yabukoraga n'uko Kayibanda yabukoraga n'uko igihe cya cami wenda tukabigereranya hari ikintu twibeshyaho n'abazungu kandi bakabyibeshya uretse ko abazungu njya ko babizi ni ukuvuga ngo bari abahungu nk'uko abazungu bajya babita bakoze ubutegetsi bakoze agatsiko kabo ko kuyobora ubutegetsi mode bayoboreraho ni mode de criminalité yo mu rwego rwo hejuru umuntu witwa Evode uri muri abategetsi yigeze kuvuga ati ngiyo mbonye kari agatsiko kakayobora abantu ubona ari agatsiko k'amabandi yitwaje intwaro amfite nta disikuru abantu bivuzwe mu magambo ameze gutyo ahubwo tunari bya Evode ni ugukabya ni ukugira gute ariko sekiri bande do kriminel uruganize nibura hari branche ikora icyo kwa burimo wese bishoboka bite k'umunyarwanda wize ujijutse abisobanura muri ubwo buryo bwawe akagenda akabwicara ibyo by'abanyarwanda byo ntabwo ngo turi abacamaza ariko ibyo byo bishoboka bite kuko ntabwo ari we wenyine hari abantu benshi bashobora kuba bafite uko babona buriya butegetsi babona butananogeye abanyarwanda n'igihugu ariko nyine bakicaramo bagatuza ubuzima bugakomeza kubera iki ibyo ngibyo ibyo ngibyo byo bisobanurwa n'ikintu cyoroshye cyane ako gatsiko gakoresha abantu kihera akazi bakabahemba nibye bode yigeze kubisobanura ngo aho unareka guhakwa ku mututsi ufite inka nkajya guhakwa ku wanyazwe ni akazi yagiye yishakira kari agatsiko rero ibintu byose nikabikora akabikoresha abana b'abanyarwanda nibyo ubundi se wari wabona jenerali kabare bagiye kwica abantu cyangwa bagiye kubaniga Kagame hari uwo yigeze akoraho ngo ni rimwe yigeze kurasa abantu
umunsi umwe ngo yigeze gufata karacirikova arasa mu bantu ariko ubundi ababikoresha abantu bakoresha abayivude n'abandi banyarwanda n'abana bacu bagenda bafata bakabakoresha amatraining bakabakuramo umutima uretse ko ntabo babakuyemo kuko namenye ko nta n'uwo babakuyemo babikora babizi ndongo gakoresha abantu ariko kiriya kintu cyumvikane uburyo nigeze kuganira n'umusaza twa twagira mu ngo arambwira agaterega ikibazo dufite nyarandi arajya muri politiki kumugaragaro abantu tuzi muri politiki Kayibanda yagiraga isoni Habyarimana yagiraga isoni akavuga ati hari ibintu ntakora Paul Kagame mukamwibeshyeho ntago ari muri ibyo ni ukuvuga ko indangagaciro zarahindutse bari indangagaciro yabo ni ukwica umuntu wica Kizito kubera ko yigisha ubumwe n'ubwiyunge nta yandi manyanga arimo icyo kintu kijya cyumvikana mu guhangana n'abari abantu hari ikibazo ko kwica kuri bo nibo buryo bwo kuguverina kwica bushinzwe biratworoheye kubivuga mu gihe turi abantu bari kuririra n'umuperezida twari duturanye tw'amagufuri witangiye abaturage akabajyamo ukareba uko bameze uzareba abanyaburayi ubuturi burayi ko ari amashusho y'abadamu bari kurambura imyitero yabo ngo umurambo wa magufuri uhagere biriya bihumbi n'ibihumbi agize bari guherekeza magufuri hari byo ugeze ubona kuri televiziyo y'abafaransa hari byo ugeze ubona ku banyamerika ntibashaka kubibona ntibashaka kubona umukuru w'igihugu ukunzwe n'abaturage kuriya ba Kagame nibo batubwira ba Kagame bakora kuri buriya buryo ibyo nabyo ni ikindi yaba indi deba tukareba impamvu babigenza gutyo ariko bari abantu criminalite kwica abaturage no kubahemukira bo bumva aribwo buyobozi iyo umuntu aguteza amatwi ndetse n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi mwese muvuga ko hakenewe impinduka ko n'abanyarwanda bayifuza ko iyo mpinduka ari ngombwa ariko aho ntibishobora kugera kuri icyo kigero hatari abantu biteguye kugira icyo bakora mwe mutavuga rumwe n'ubutegetsi muriteguye koko hari ikibazo gikomeye ariko abo ntabwo najyaho hariya ngo mbeshya abanyarwanda gusakuza gutya ubutegetsi bushobora guhinduka hakabura ababufata niyo mpamvu igihugu gihomboka abantu barangaye cyangwa se abantu batari ara hotel des anges sinzi ukuntu tubivuga mu kinyarwanda abantu batari kureba neza aho igihugu kiri nkakura byatugenekeye muri 1994 abandi bo bararangije kureba ko ushobora kurasinde ukarasa umuntu mu gihugu cyose kigata gihomboka hakabura ugarura ibintu niho turi neza. None ese abantu barabyumva barabikurikira iyo mbonye impaka babarimo ngo yango Kagame ngo arahari ngo aracyahumeka ngo burara rwaye yararembye ariko acyahumeka icyo ntago ari cyo kibazo ikibazo igihugu kiyobowe nande reka tuvuge ko Kagame agihari yarwaye kanseri nkuko mubivuga koko uko guhumeka sekwe niko abanyarwanda bakeneye igihugu kiri kuyoborwa nande habaye ikibazo n'indi wadutabara nicyo kibazo nyakibazo muri opposition ariko bivuga nange ndashidikanya nkurikije ko turi kwisuganya hari byinshi tudafite ariko ibya mbere tudafite ni abantu bakurikirana bakamenye neza igihugu ikibazo gifite nicyo nuko abanyarwanda batabarwa biramutse bibaye ikibazo uratekereza ko dufite bangahe babikurikira ahoho ntabwo nace rubanza kubera ko turifuza rwose ko impinduka zaza turifuza ko zagenda neza ariko hamwe naho turanasenga tuvuga ati nyagasani byutsa abantu b'abahanuzi byutsa abanyapolitiki byutsa abantu bashobora kwitanga bakaba batabara iki gihugu bakaba bakibogora kandi kukibogora ni ukuba biteguye no kuba bakiguverina bagafasha abaturage buriya mbaza nti ese abatavuga rumwe n'ubutegetsi bifuza impinduka baraniteguye binabaye bikanikora nta n'ikindi kintu cyitangaza ahubwo abo bakoze nk'uko wahoze ubisobanura bariteguye kwinjira mu myanya y'ubuyobozi koko igihugu kigakomeza icyo mvuga ni uko tuvuge ko hari babiri batatu koko biteguye bashobora bafite ubushobozi ubuhanga n'ububasha n'ubushishozi bwo kuba bayobora ariko badakikijwe hago umuntu agenda nk'agati gutya ngo yicare ku mwanya naho yaba afite ubushobozi n'ubuhanga n'ubushishozi ngo byorohe ku gihugu nka kiriya cyayobowe gisirikare uwo muntu adakikijwe cyangwa abo bantu babiri batatu bane badakikijwe n'abanyarwanda mu rwego rw'ingufu kuko nazongera ngo ngo ibyo bintu ni nabyo nibazaga niba kwitegura kurahari koko ibyo uko bivuga niko bimeze umunyapolitiki kugira ngo abeho ntabwo ari ukubaho nk'agati gusa ngo wiyicariye iwawe muri studio yawe nk'uku kwanjye hano ngo ndicaye ngo ngewe ngo naba umuyobozi nagira gute umuntu arabyitegura kubyitegura rero kugaragaza kuri viable politiquement ni ukuba ufite ikipe iruhande rwawe si ngombwa kwiba abantu benshi burya kuyobora igihugu ni nayo mpamvu bahora bavuga udutsiko agatsiko batangira kukaririmba kubera ko kabaye kabi ariko kabaye keza nta n'ikibazo abanyapolitiki bagomba kubyitegura ntabwo ntibakakubeshye ngo umunyapolitiki avuka none agakura akagera ku rwego rwo kuba yayobora igihugu ariko bagomba kwisuganya abarideri byabyiyumvamo barahari seritano hari nabo tutazi wenda bari kwisuganya mu ibanga urabona revolisiyo ibaye mu bihugu byo mu majyaruguru ya
Afrika abafashe ubutegetsi saba koze revolution abafashe ubutegetsi n'abari organize refrere mizurement abari basanzwe bafite amagroupe ubutegetsi bwari bwaranaciye ariko yagakomeza kwiyorganiza mu kigwiti ariko afite abantu babo ahantu hose afite utugroupe nibo bagiye no mu matora bahitana yatsinda politiki rero nuko abantu biyorganiza ngiye ndatekereza ko ibihe twabayemo byatwigishije byinshi yego hari iterabwoba byahahamuye abantu ariko ndatekereza ko byazi bikuzagomba kuba hari abantu mberengewe ku itsinda ryanjye ibyo ari byose turi kubyitegura turabiganira ba Jean Paul bariya turabyiteguye tuzi ko hari abaturage badushyikira biramutse bibaye ngombwa uvuga ministre w'intebe ngo muri guverinoma ikora en fait igitekerezo cya guverinoma ikora mu buhungiro nicyo kibazo uri kubaza ejo muzabona twivuguruye muzabona hari abinjira muzabona hari abasohoka ibyo ntibizabatera ikibazo nibyo turi kwitoza mu ntege nge nzi ko hari byinshi tutarageraho tudafite twifuza nzi ko hari abantu benshi twifuza ko twaba turi gukorana kugira ngo twitegure neza neza icyo kibazo ariko ntibikwiye ko n'abandi bakwisuganya mu buryo bwabo mu matsinda yabo nizeye ko nabo bari kubikora cyangwa natwe ku rwandirwa turi kwitegura pe turi kwitegura ibyo tuzumva ariko turi kwitegura ibihe nk'ibi ngibi usobanura ko bidasanzwe ni nk'ibihe umuntu yakoresha mu mvugo ishushanya y'akayunguruzo hari ibigeragezo kubisohokamo kigabo nuko abantu babyitwaramo buri munyarwanda baba mwega mukora politike abihaye imana mu nzego zose mu madini anyuranye uko bahangana cyangwa bitwara uko bafasha igihugu mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye ni nk'akayunguruzo aho niho abantu bafite ububasha bashobora no kugira icyo bageza ku gihugu kuri mwebwe naha ngaha bagomba kugaragarira mu bihe nk'ibi ngibi na mbere y'uko niyo mpinduka nibyo buri gihe hari igihe iyobokamana rimurikira hari ibihe byose birakurikirana ariko ntibisa iminsi yose irakurikirana ariko ntisa nk'uko no mu iyobokamana dore tugira ibintu bitangwa ni leta foro ibihe bikomeye rwose bitambukirizwamo amabanga akomeye y'ukwemera ibi bihe bya pasika n'ibindi no muri politiki habamo ibihe bikomeye ibi bihe bya krize bimeze gutya ni ibihe abantu bashobora gufasha abandi bagaragarira mu bihe by'umwijima niho akamuri kose kigacanwe kaboneka kurusha ibindi bihe ndatekereza ko muri ibi bihe umunyapolitiki wafasha abanyarwanda agomba kugaragara muri ibi bihe yaba ari uwari usanzwe mu butegetsi ariko akaba hari icyo yamarira abanyarwanda baba bo muri opozisiyo ibihe nibi uwo mutazabona ubwo nyine none azagaragarira he hantu ni ibihe bikomeye kandi hari benshi bizakura mu nzira bavugaga ko bari mu nzira inzira ikabarengaho irezegenoma zikabarenga ntibamenye uko bimeze ugasanga uwo muntu ntakibukwa ukayoberwa iyo yarengeye kubera ko ibihe biri kwihuta kandi harimo ibibazo bikomeye bisaba umutwe bisaba ubwitange bisaba gutinyuka byanze bikunze bizabyara n'abandi bantu bashyashya tutari tuzi mu nzira ndaguhuruye nk'uriya mudamu witwa Idamangira ninde wari umuzi hashize umwaka ninde wari umuzi ninde wari uzi ko mu Rwanda hashobora gucomoka umuntu kuriya agahagarara agafata mikoro dore ngewe ibintu ukuntu mbibona nanone niwe wenyine ariko hashobora no kuba hari abandi wenda bari kwisuganya gutyo buke ntibabigaragaze kubera ko ibihe bitemera ko bagaragara wenda igihe cyazagera tugeze mu kibuga tugiye mu matora tugiye ukabona havutse ikipe yari yariteguye yicecekeye birashoboka nabyo nuguhora tubyiteguye bivugwa bishobora kuba byivanzemo n'impuha ikintu cyose kivuzwe muri iki gihe abantu bagisamira hejuru bakakibyaza ibishobora kuba ari byo n'ibitari byo hari abasobanuye yuko babonye indege za rutura za gisirikare zivuye muri Qatar ko zageze ku kibuga cy'indege Kanombe zigapakirwamo ibintu n'abantu bikavugwa ko haba haragiyemo abo mu muryango w'umukuru w'igihugu ni impuha abantu bashobora kuba barigire muri gahunda yo kujya gutembera cyangwa gusuhuka kubera impamvu runaka umuntu asuhuka ashobora no kugaruka mu gihugu ni uguhunga ni ibiki padi ibintu umuntu ashobora kubwira abanyarwanda atari uguhimbahimba ari uguhimbahimba ngira ngo twabyihorera gira icyo ubivuga kuko mu biganiro watanze wagize icyo ubivuga icyo bivugaho nicyo nabivuzeho n'ubundi hari ibintu ndashobora kwemeza ijana ku ijana nk'uko hari ibindi njya nemeza nkavuga nti bimbihagazeho nk'uko navuze amakuru ya Paul Kagame aho nayakuye nk'uko mvuga biriya by'amarozi mbihagazeho ijana ku ijana mu minsi ishize twagiye tugira amakuru y'ibice abantu bakavuga bati muri perezidanse mu rugwiro ibi bari kurara bimura ibintu ntawe uzi impamvu hari vayevi idasanzwe ibintu sinzi iyo bari kubijyana bari gutwara amakesi ntawe uzi iyo bari kuyajyana ibyo ari byo byose hari ikibazo bukeye bakajya batubwira bati bari gufunga imihanda urumva ibimenyetso byagaragaye bari kujya mu Bugesera buri munsi kuko hari ibimenyetso bita bigaragara gufunga imihanda abantu bakaburirwa bakabura uko bagenda
mu Bugesera wagira ngo niho famiye yo kwa president yimuki bajyayo buri munsi ngo n'umukobwa we yarasigaye asa n'ukora agataha mu Bugesera niwe babonaga cyane cyane mu modoka za presidents noneho wajya kubona ukabona haje ikintu cya confinement abafunguye ahandi hose aho mu Bugesera barahabushye ibyo ni ibimenyetso ni faisceau d'indice ejo bundi rero ejo bundi mu cyumweru gishize hagaragaye indege barazifotoreye barazimpa indege z'igisirikare cyo muri Qatar indege za rutura mbese zirya zitwara imizigo ebyiri izi ebyiri barazifotora tubatpad hano hari indege ziteye amakenga ntituzi icyo zaje gukora ariko urabona ko ari ibintu zaje gutwara indege barajya barazipakira amajoro barapakira barapakira mbuni za gisirikare imwe muri yo nayerekanye ku ifoto yari iri Kanombe exactly noneho ntibari baza bazazigendamo bagiye kubona abona indege zirahagurutse ziragenda ziragiye icyakurikiyeho nuko umuryango wa madamu n'abana baragiye amakuru y'ingenzi n'aya ubu ngubu bibereye muri Qatar bari mu nzu bari muri hoteli yitwa hoteli y'umwami ni y'umwami bwe ku gitike niyo barimo Perezida Paul Kagame nta uhari ariko amakuru nyamakuru nuko bahari imwe muri izo bafite hoteli bye imwe muri izo niriya yitwa Hilton Sarua Beach and Villas ni ngo ahantu yitwa Sarua Port ngo ku mupaka wa Bahrain ibyo ngibyo amakuru ndayazi neza ushatse najya kongera n'igihe bagira ku meza n'igihe bavira ku meza n'igihe abana bagiye kuri swimming pool noneho ikintu cyatangaje abo bantu ni amakese bafite amakese yavuye muri izo ndege ibintu bafite hano bazanye ntabwo ari ibintu bisanzwe ngo haya makuru arenzaho bamenya aho turi kuyakura ariko ikindi nakubwira nuko muri aho hantu amakese uvuga ni ukuvuga ibivarisi bya rutura ibivarisi bya rutura n'ibintu bagiye baranja ngo baragiye barapakurura bapakurura ahantu amakese ari kuza ntibazi birimo kuri imwe su kujya kwitemberera murumva byaba ari ibindi ntabwo ari ukujya kwitemberera kujya umuntu agenda n'amavarisi angahe uri kumwe n'abana aba hari bonyine bari yararumye baranadukontakita baravuga ati dore nagiye kubona amafoto nari nanabasabye ati ngaho nimumfotorere abo bana batanu twabafotorera ni kuri swimming pool ariko abajepe barahari bakubonye ufotora wenda ifoto tuzayiba ntituzabura amafoto twibada cyane ategereje ariko biragoye no kwitonda kuko baragutsinda abajepe babo barahari barahuzuye basa naho iyo hoteli y'umwami hariya igice kimwe bagihaye abo ngabo bo kwa Kagame bahari bisanzuye bafite ibintu byinshi cyane bazanye ku buryo byabateye impungenge n'abantu basanzwe bamenyereye none padi urakeka ko byabari gusuhuka guhunga gutembera byo wamaze kuvuga ko atari byo cyangwa izindi mpamvu urumva yuko ayo magambo yose afite nuance afite agiye atandukanye kuri wowe ni iki cyangwa uracyari gukora ubushakashatsi ntiwamenye gutembera ntibirimo guhunga simbizi biraterwa n'ibiri buze gukurikiraho ikintu cyatuma nsobanura ko bahunze bagiye nitanga nuko babiteguye wenda kutubwira ko Paul Kagame atakiri hariya noneho bakaba babanje gufata umwanya ngo bahungishe ibintu byabo kandi twamye tunabivuga ibi bitaraba mu byibuke ko twabaga ko bari gusahura ibintu ko bari kurundanya ibintu ko bari kurara batunda ibintu tutazi aho babijyanye ibyo byo twabivugaga mbere ariko tukabura amakuru abarengera none babigikoresha indege byagiye ese bazagenda bagaruke bari gutunda se n'abazakora amatura ngahe bagiye se burundu ko yajyanye n'abana ibyo ngibyo ntitubizi icyakora icyo ntekereza nuko ntabihamije baramutse ari ukugenda batazagaruka ni ukuvuga ko aya makuru abanyarwanda barategereje bagiye gutambuka wenda ari ukugira ngo barebe uko biza kugenda byandi turi gutinya byagwa ku banyarwanda bene ibintu bakaba baba barangije kwihungishiriza abana banigise ubwa mbere byaba bibaye n'ubundi abategetsi bo muri kiriya gihugu Kagame niwe wahagira agafamiye gusa abandi benshi bahari n'ubundi kaba guhera kuri bakabarebe abagore babo bibereye muri za Canada barigende bahungisha imiryango kera ko Kagame nawe babanza guhungisha be nta gitangaza cyaba kiriho ubundi bakavuga ati reka dutangaza bya bindi ikiba kibe cyangwa se tujye gukora kudeta ikiba kibe tujye kuvuga ko ari kudeta amfite nibakora kudeta si Kagame bazaba bayikoreye constitution bazaba bayikoreye uko inzego zateganyaga mu kumusimbura kuko gusimburwa zasimburwa byanze bikunze ibihe biteganywa n'Imana ntacyo twe tubikoraho ariko ibyo bihe biduha kumenya ibikorwa twakoramo niba ari igihe dushobora gutera turatera tudateye inzara yatumara kandi nyamara ibihe byari favorable ibihe turimo nuko ubutegetsi bwo bwitwa bwa Paul Kagame bwararangiye nibyo bihe Imana yadufunguriye nta ruhare tubigezemo nta wamurashe niba baranamuroze niba bamwirogeye ibihe byo kurangiza ubutegetsi bwa Kagame ni ibi ngibi ariko abantu bashobora kurangara ntibagire icyo bakora batagize icyo bakora rero
birashoboka ko hatabura utujura twikomereza nase abantu bashobora kubayoboresha umurambo rega umurambo ushobora kubayobora n'imyaka 5 bigakunda bavuga ati umuntu arahari niba mubyemera se mukabyemera umwaka umwe mukabyemera ibiri bashatse bavuga ati arahari aracyarwaye n'amatora dore ejo bundi badukoze ikintu kidasanzwe umurambo cyangwa baringa ni kimwe amatora y'inzego zibanze zarangije manda urabibonye zarangije manda nyamara nta matora yabaye kugera kuri kuturere bagombye ko barakoze amatora mu kwa kabiri ariko bemeje ko nta matora ari urabizi yuko naha mu gihugu cy'Ubufaransa ubwa urimo nange ndimo nabo bari kwibaza niba amatora yarateganyijwe y'inzego zimwe na zimwe mu kwezi kwa gatandatu bari kwibaza niba batazayigiza iyo ntabwo ari ibintu bisa nk'ibyo mu Rwanda ariko wigereranya ibihugu byombi ukurikije ubukana bwa COVID-19 hano muri iki gihugu ntabwo ari bwo bukana buri muri Afurika buri mu Rwanda ku buryo bw'umwe ariko ku buryo bwahagarika izindi nzego I Burundi amatora yarabaye muri Tanzania amatora yarabaye muri Uganda amatora yarabaye kuki wacu ataba niba handaba uyu munsi rero noneho ni nayo inzego zibanze gusa nta nubwo ari nayo perezida wa Repubulika nayo inzego zibanze uyu munsi abanyarwanda basome bate ibihe bagira ngo bisobanuke neza basome bate ibihe igihugu kirimo nibyo bagomba gukora bamenye bati ibyo bagomba gukora uko no kuba byashoboka byabashobokera icyo bagomba gukora ni kimwe cyangwa bibiri icyo bagomba gukora cyambere no kumenya ko ibihe bidasanzwe kubera ko ubutegetsi bwa Kagame bwarangiye niba barabukunze bashaka kubugumana icyo ni ikindi kibazo niba bumva byagombye guhinduka bwarababangamiye ku buryo bwagombye guhinduka igihe ni iki barakora iki konkretoma ndasubiramo rwose ibyo Madame Damange yavuze kuko nanjye nibyo narisanzwe nemera kandi narisanzwe mvuga abanyarwanda bahagurutse gatoya ibyo batatinyukaga mu myaka yashize bahagurutse gatoya bakibariza gusa ikibazo cyiza cyane perezida wacu dukunda cyane twatoye 90% Paul Kagame arihe naze imbere bakegizije ico cyonyine sefine ariko ubwo hariye imbere mu gihugu hari abo tuzi koko batavuga rumwe n'ubutegetsi hari ba Madame Victoire Ingabire Umuhoza hari ba Maitre Bernard Ntaganda n'abandi bake niburi kuvuga na abaturage bakwihagurutsa iyo gisobanura gutyo benshi mu banyapolitike mwibereye muri aya mahanga mu birometero bamwe 1800 abandi 2020 abuvuga bakora icyo gikorwa kijyanye n'ibyo bihe nibandi gutabanza aho abanyapolitike bari muri aya mahanga ubu ngo bisi yabaye nto cyane muwaye dufite kayibana nti yarazifite na Habyarimana nti yarazifite kuba nakuvugira hano abanyarwanda bakankurikira kurusha nigeze kubwira umuntu wanjye yakoraga kuri Simerwa ndi hano mu Bufaransa ndamubwira nti uwo mugabo utuye hepfo y'iwawe kuba mukubise yatwaye umugore w'abandi we yaratarabyuka agiye kuko asanga umugabo bamukubise rwose ariko se ibintu biri kuba munsi y'urugo rwanjye abantu duturanye ntamenye wowe wo mu Bufaransa ubibwiwe n'iki kuvuga ngo turi kure ntacyo bikivuze n'iyi tekinoloji dufite rwose nshobora kuba hano nkabwira abaturage ikintu bakora kandi kikatugira akamaro cyane cyane kubera ko bazi impamvu mbaye hano atari uko mbishaka abari mu gihugu harimo wayo badafite kubera sisitemu ibari mita muri Victoire Ingabire yabishaka atabishaka ntagashaka kuzenguruka igihugu ngo afate disikuru abwira abaturage icyo ashaka kubabwira birabujijwe nta nubwo yigenga ku buryo yavuga ibintu nk'uko ngiye mbitekereza ngo aramuke ibyo ngibyo bishobora kumura imita niyo yaba ari mu gihugu kuba mu gihugu ntacyo bikivuze cyane birenze urugero ku buryo waba efikase kubera kuri mu gihugu wabivuga gutyo aba yibeshye noneho rero abaturage ibyitwa revolution abafilosophe de Lumière nibo babyigisha abahanuzi barabyigisha ababikora n'abaturage nta numenye uko bitangira niyo mpamvu dukomeza kuvuga hari igihe bitangira ku mwana rwose udafite aho uhuriye na politiki akavuga ati muhaguruke twivumbure ejo bundi twarabibonye muri Sudani n'ahandi nuko byagiye bitangira icyo dusaba ni uko gusa byagira uko bitangira niba ndashoboye kubyitangiriza njyewe ndakora umuganda wanjye no kubisobanura no gukomeza kuba navuganira ku buryo bugaragara nk'abatiza ijwi abahaguruka bakagira icyo bakora ariko aho ngaho n'urundi ruhare rutari urwanjye abaturage bashobora gufatanya abaturage bonyine ko muri kiriya gihugu abantu 500 gusa bahagurutse 500 bahagurutse bakavuga bati turi kwibariza aho perezida Paul Kagame ari turamushaka ngo adusure turabaturage bigatangira bityo byanze bikunze wajya kubona ukabona indimi ziragobodotse mu gihugu rero hahagurutse benshi kurusha abo ngabo hari ibintu byasobanuka kubera icyo mvuga ko byasobanuka nuko Paul Kagame ntawe uzamubaha nibimara kugaragara ko atariho ibihe bishya bizaba bitangiye muri iki gihugu rero urimo cy'Ubufaransa perezida Emmanuel Macron biravugwa ko ashobora kuzajya mu Rwanda mu minsi ya vuba hari n'igihe wazagira gutyo ukamubona ari kumwe na Paul Kagame nk'uko
hari amafoto twabonye u president wa commission y'Uburayi Charles Michel ya amafoto yagaragaye ari kumwe na Paul Kagame nyuma uza kuvuga ko Charles Michel kuba yaba yemeza ibyo mwebwe mutemera ko president wa Republika yaba kiri mu mirimo ye ukabifata nk'ibintu rwose bigayitse ndetse nawe hamenye yuko wabivuzeho abaza inzego ze zishinzwe ibijyanye n'amategeko niba batari uko bagukurikira ntabwo ufite impungenge ko ibyo bintu bimaze kugera kuri umwe babiri batatu mu bategetsi bo muri bihugu by'ibihangange n'Iburayi bashobora kukubona nk'umuntu wabangamiye bikaba byakugiraho inkurikizi nta mpungenge nk'izo ngizo ufite Padiri Nahimana ampungenge nake yamfite icya mbere nuko president Emmanuel Macron atazajya mu Rwanda kubera ikibazo gihari ntabwo azajya mu Rwanda inama yitwa Shogoma izabera mu Rwanda ntabwo bishoboka president Paul Kagame adahari nibiba azaba ari ikimenyetso cy'uko ari kuko agomba kugaragara Charles Michel wafite ikintu cy'umwihariko ni nayo mpamvu mugomba kandi bigakunda Charles Michel umuryango ufitanye deal na Paul Kagame tuzi neza tutavuga dara press ari kwizwi ikimenyimenyi nuko mubwira ndi ibyo wavuze ntabwo ari byo watubiye kubera icyo mutayivuga mu itangazamakuru n'ibizwi byose ntabwo bivugwa epi hari ibintu biba birimo amadosiye y'umutabera ufite ikibazo Michel Pere afitanye Kigali ibyo ngibyo ntabwo kubijyamo ari byo Louis Michel hari ibintu bisa na ibyo ndi dukeneye kubijyamo nta kintu no mu butegetsi ntibitureba ari kuri ya mfite impamvu nyinshi zo kwemeza ko ashobora kwinjira mu kinyoma bigakunda kandi nkabivuga ku mugaragaro sinzi niba rundi mwigeze mwumva bivuga ejo bundi narabivuze mbivuga no muri video usukuntu byaje kugenda nyuma yaho ntabwo nabigarutseho cyane bati ariko umuntu ya wabonye ku kinyamakuru cya leta RTBF ni kinyamakuru cya leta n'ijwi rya guverinoma banyandikira bandika inkuru nako bakabivugaho bamara kugira inkuru nkayisubiza buryo irya nkuru narayisubije banyandikira barwa bati padiri ibi bintu uri kuvuga ko Charles Michel yagize uruhare mu rupfu rwa Kagame nicyo kibateye ubwoba mu rupfu rwa Kagame kandi koko titre yavugaga ya YouTube mu rupfu rwa Kagame ati ibyo bintu kuki biri kubivuga ati inkuru yawe ntabwo tuzayitambutsa atari ko twumvikanye tukagigorora titwayitambutsa wabyumvise bashaka kuvuga iyo radio television y'igihugu cy'Ubiligi yego izaba kuvuga ngo izagorora inkuru yandi ngo mbyemeye ngo bayigorora ngo bakayitambutsa ngo hari ibyo bashaka gukuramo mu byo ngiye mvuga witeguye wowe guhindura uwo mutwe kugira ngo baguhe icyo bita droit de réponse kuko wari wabasabye yuko usubiza ibyo bari banditse bakuvugaho witeguye nyine kugorora uwo mutwe senkura yawe bambwiye ko muri droit de réponse ko mu Bubiligi nta droit de réponse ibamo kuri internet babyo iyo nkuru yasohotse kuri internet nta droit de réponse ubundi atari ko twumvikanye urumva hano ibintu biri kugana ayo mahirwe ntayo nari naragize mu minsi ishize mu myaka ishize yuko dushobora no kuganira ibyo ndabibonamo nabyakiriye neza ko ari ubushake bwo kuganira no kugira icyo twageraho naho ku byerekeye kundega byo bashane Michel baragenda barubize mushiki wabo icyo bakoze n'iki nuko bakoze ku buryo bumva inyinga YouTube ngo ya nkuru babe bayikuye mu mukunzira none se bazandegeye ishiki kandi iyo nkuru yabavugaga ko bagize uruhare barayikuye ku murongo abantu batakibasha kuyibona njyewe ndacyayibona baranambwe uruhare uvuga n'uhishira wowe ibyo wemeza ni urwo ruhare rwo guhishira ibyo wowe wumva inkurikizi rero navugaga ntago ari zo kuba bajya kukurega mu nkiko gusa hari n'inkurikizi zo kuba mu bintu bya politiki no muri aya mahanga bibaho umuntu ushobora kuba abangamiye ibikomerezwa izo mpungenge uzitekerezaho ntazihari impungenge zo muri politike ibise tubijyamo nyine tutabizi ubeje hari igihe wazaba wajya gusanga ugasanga ntagi guhumeka nyine covid yantwaye ibyo byo ntagitangaza kirimo niba abaperezida bapfa bari an exercise urategeza ko aricyo dusha perezida Magufuri cyangwa dusha perezida Nkurunziza ntimwabonye uko bagiye wabwirwa n'iki cyabajyanye niba abaperezida bari an exercise ufite ingabo ufite iki bagenda kuriya njyewe ndi iki ku buryo ntagenda ariko ibyo ngibyo igitangaje ntabwo bimuza gukomeza urugamba nzarukomeza ubwo niba ntakiriho ngenza abashoje rwanjye abandi bazakomeza ariko ntabwo bimpagarika gukomeza urugamba ariko birashoboka mu by'ukuri kuko nibyo tubona nyine nibyo amaso ya buri munsi aduha abantu barapfa abantu baricwa ariko ntawe njinje ko azanyica ariko birashoboka rwose cyane ya Padre Thomas Nahima ujunyuza merega ukanavuga yuko uri mu butumwa ngira ngo hari wenda si ukwivugira gusa sinzi abantu babonekerwa cyangwa babahanuzi naherutse no kubivuga yuko nubwo ubuhanuzi ubwiyumvamo
ngira ngo wenda ntago ari imvugo yoroheje ushobora kufite ukubyumva ukanasobanura ko igihe cyose ubwo butumwa uzagutara gusohoza imana wize neza rwose ko izabukomeje numvise mu minsi ishize ubivuga Padiri Thomas Nahimana wowe nabo mu byumva kimwe kuva mu mwaka 2017 mu ntangiriro kwezi kwa kabiri mwiyemeje gukora guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro abari wowe uba perezida wayo kugeza na n'ubu ba minisitiri b'intebe barahindutse ku mpamvu muzi ariko wowe umwaka utaha uzaba wujuje imyaka itanu uyobora iyo guverinoma muri perezida manda niyo kugeza ryari uzahereza undi inkoni akomeza urugendo wabisubiza uyu munsi nabisubiza cyane rwose kubera ko Charite yashyizeho guverinoma icyo gihe hari ikintu itatega harimo byinshi itateganyije mu by'ukuri yashyizemo iby'ingenzi mu ngingo zayo ubu ngubu cyane cyane aho dutangiye guhindura atangiye kuzamo n'andi mashyaka atangiye kuzamo ba Jean Paul twasubiye muri Charite dusanga hari ibintu bidateganyijwe mu bitateganyijwe harimo na manda ya perezida uko byari byarateganyijwe perezida azajya atorwa buri mwaka muri myaka ingahe ntabwo byari birimo ubu turi kuyivugurura ndifuza ko bashyiramo kuko icyo gihe tuyishyiraho guverinoma twatekereza ko yenda bitazamara igihe kirekire tutaranataha mu Rwanda niko bigenda buri gihe n'intumwa zatangiye zuma ngo yeze azagaruka Pawulo yajya akavuga ati n'ejo mu gitondo wabona agarutse none imyaka 2000 irashize ataragaruka natwe rero icyo gihe twumvaga atari cyo cyihutirwa cyari cyihutirwa icyo gihe kwari ugutangira icyo gikorwa abandi bakazagikomeza bakinoza ubu rwose Charite yacu iri kuvugururwa hayinjiramo ibitekerezo by'abandi bantu batarabo mwishaka ishema bo muri societe civile ba Jean Paul bavuye mu yandi mashyaka mu byo bazateganya mu byo turi gukosora no guteganya na manda ya president sindamenye icyo tuzemeza nitumara kukemeza byanze bikunze tuzabivuga ubu manda irangiye bakanyongerera indi ubwo nzabibabwira ko banyongereye nibatanyongerera bagahitamo no gutora undi nabyo tuzabivuga nkuko twasimburanye no mwishaka ishema nta kibazo ikiba gisigaye no kuvuga ngo turakomeza urugamba gusa kuko icyo turwanirira si izo manda zo mu buhungiro ntabwo ninjiye muri politiki kugira ngo nzabe umuyobozi w'ishyaka ishema ubuziraherezo ntabwo ninjiye muri politiki ngo nzabe perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ubuziraherezo icyo ninjiriyemo ni ukurwana uko nshoboye kose mu bushobozi bwanjye ku buryo ubutegetsi bwo mu Rwanda buhinduka abaturage bagasubirana ubushobozi bwo kwitorera abategetsi igihe icyo kintu kikiro tutarakigeraho forume yose nazafata yo kubirwanirira nzabirwanirira ariko ibindi byo dufatanyije n'abandi tuzagenda tubyumvikanaho wowe urakora iki wowe urakora iki icyo bazamba gukora nzakora icyo ubutumwa numva nibaza utanga ku munsi wa none nko ku bantu nyine bashobora kuba bari mu myanya navuga yo hejuru ifata ibyemezo mu rwego rw'ubutegetsi ubutumwa wumva bafite uyu munsi muri make cyane kuko dusoje none hariko hari n'abandi bantu numva muri iyi minsi abanyarwanda bagarukaho bibaza niba bo ntacyo bakora abari mu butumwa bw'iyobokamana mu madina yariyo yose hari interuro ebyiri eshatu wasorezaho z'ubutumwa kuri bo kuri bya bihe bidasanzwe naho ngaho dusoze ari gaba bavuga ibintu bakabivuga ibibazo bakavuga mu magambo menshi ntibinumvikane mu Rwanda ubu hari ikibazo kimwe gusa kimwe ikibazo cyo kutagira umukuru w'igihugu ni ikibazo gihangayikishije igihugu gishobora no kugitura mu matsa abantu bakabera uko bigenze abantu umuntu wese ufite ijambo muri kiriya gihugu wacyaga se bakagombye kuba rifite nibura ni bakuru uko bashoboye ikibazo cya perezida Kagame gisobanuke perezida Kagame utagikora abahe yarapfuye nibivugwe yararwaye nibisobanuke nta gishoboye kuyobora igihugu arasimburwa ati icyo kibazo hakurikije uko hagaze abo batemera amakuru twabahaye nibadusobanura uko perezida Kagame abaye Kagame ni muri les institutions za republika la présidence de la république le président de la république est la clé de voûte des institutions uwo muntu adahari acumbagira arwaye ari impumyi bihita bigira incidence ikomeye ku zindi institutions mu gihugu nk'icyacu rero guhirima kw'igihugu gishobora guterwa n'umuntu umwe witwa perezida wa repubulika dore baramurasa igihugu kigacura imirongo miliyoni y'abantu igapfa n'ubu ngubu ntimugira ngo ntibyaba bidasobanutse uriya muntu ni umuntu bagomba kwitwararika bakamenya uko abayeho icyo ubutumwa ntanga nibadusobanurire ibyerekeye perezida wa repubulika ni n'uburenganzira bw'abaturage si ugukabya si ukubinjirira cyane abaturage bafite inshingano zo kumenya uko perezida wabo abayeho baramutoye
niyo haba harabaye umunyamanyanga mu batora niwe wenyine nta uramusimbura nta wundi tuzi inzego z'ubutegetsi mu gihugu niba zikibahuretse kuzifunze nizisobanura ibyerekeye perezida wa repubulika niba mwereka abanyarwanda niba gishoboye gukora ahagarariye u Rwanda mu gihugu no mu mahanga birangira impaka ziraba zirangiye kuko arabagihari niba uwo muntu atagihari nta burenganzira na buke bafite bwo gukomeza kutuyoboresha umutumba ngo bavuge ngo umutumba uri kuyobora kuko inyuma y'uwo mutumba hinjiramo abajura n'amabandi ashobora gukora ibintu byo guhombora igihugu kubera ubuswa kubera inda nini cyangwa se kubera ubugome aho ngaho niho mbona hari ikibazo naho ruzingiye icyo niba gisobanura cyo ni ryo hurizo u Rwanda rufite muri iki gihe kuri wowe kutabisobanura nibyo bya bindi ugereranya no kunangira kwa farao no kunangira kwa farao kuko igihugu barakomeza kujya uko iminsi igenda yicuma igihugu barakijyana kumanga kurushaho kuko bashobora kuzabisobanura byaratinze umuriro waka none hari uruhare rwagira kamaro rwagira icyo rukora ku bantu babayobozi b'amadini mu madini yose ari mu Rwanda hari icyo bakora hari icyo bashoboye baragisoma igikomeye cyane ahubwo se bafite courage yo kubikora urabona dufite nko mu kiza gatulika dusiga dufite n'urwego rutari rusanzwe rukomeye cyane rwose kugira umukaridinali mu gihugu n'icyo bahero gikomeye cyane bari abantu bateranye na conference episcopale yose kagata induru ziri kuvuga nta nduru ivuga ku busa mu gihugu nta hacumba umwotsi hatari umuriro ni mudusobanura iki kibazo cya perezida wa repubulika turashaka kwibonanira na perezida wa repubulika icyo gusa turashaka kwibonanira na perezida wa repubulika ngo tuganire abayobozi b'abayisilamu bakabaza icyo kibazo abayobozi b'abaprotestanti bakabaza ikibazo turashaka kwibonana na perezida Paul Kagame ngo tuganire tumubaze ibibazo twumva bihangayikishije abaturage nta nduru ivugira ubusa ku musozi icyo ngicyo bagikoze gusaba badukoreye umurimo udasanzwe niba mushake bamubone kandi ntababwire ngo arajya ngo online ngo arajya hehe nabarebe fizikoma bamubone bavugane nk'uko rimwe na rimwe n'ubundi bari basanzwe babonana niba batabyumva ibi ngibi bazabyishyura buri cyo uzareba niba batabyumva kandi ntacyo bakora igihe kizagera babiryozwe hari abarashwe hari abafunzwe kereka niba bafite memoire kurute kuryo batabyibuka guceceka kwabo kuratuma igihugu gishobora kugenda kigana mu manga igihe kizaba cyahombotse bazavuga ko bakoze ikisebo bazavuga ko basoje ubutumwa bate ya Padri Thomas Nahimana ndagira ngo ngushimire cyane uyu mwanya wafashe ugasubiza ibibazo bijyanye n'ibi bihe turimo nahereye cyane ku by'ubwawe utangaza ariko ikintu nkunze kugarukaho ni ikijyanye n'imvugo y'ibihe bikomeye nk'uko nguko abantu mu mitima baremerewe iyo abantu batitonze bashobora bitewe n'umujinya n'agahinda n'ibibazo byabarenze bashobora kwitwara nabi nabyo wavugaga byo guhomboka ibyo rero imvugo mwebwe mufite ijambo mu Rwanda bakunze kuvuga ngo abavuga rikijyana ngira ngo nawe ugombe kuba uri muri abo uburyo mukoresha mu mivugire si ibintu byo kwitondera iyo rimwe na rimwe mwumvise uvuga uti nk'uwo muyobozi w'umudugudu cyangwa uwo muyobozi wagize gutya na gutya ni mu mushyidikane izo mvugo ndagira ngo ugire icyo utuvugaho byagenda bite kugira ngo ejo hatazagira uvuga ngo ni padiri waboheje wabonye yuko Trump hari abavuze ngo kirya gihe abakoraga imyigaragambyo bagiye kwinjira muri Capitol ngo byatewe n'imvugo ihishe ibyo byose ya Trump wowe urabyitwaramo utere mu bibi nta kundi mbyitwaramo hari abantu bitaga le prophète du malheur le prophète du malheur buryo bagiraga ikibazo kuko umuhanuzi yarano ati yugu kirahombotse babona bitangiye akaba ari bibica mbere niwe wabivuze ura niwe wabizanye abo le prophète du malheur bo basanzwe bagira izo ngorane ni ibya kera ha burya mu bahanuzi bose ahanuzi hari ikintu bati guhanura ko agiye kuza umwami mushya guhanura ko umwana agiye kuvuka ni ibintu byoroshye cyane ariko guhanura ko igihugu kigiye guhomboka byagoye abahanuzi bose babinyuzemo byarabagoye ibyo rero nta nicyo nabikosoraho gusa numva afite inshingano yo gukomeza kubivuga abantu ntibaba bari kwica abantu babamaze abantu abana bari kwitwa n'inzara babataye hasi ugiye ninya kuvuga ngo nifate neza ngo ni padiri rwose ngo ngiye kuhabwira ngo mu mvugo nziza ngo y'ikinyabupfura ngo n'ubundi buryo hari igitabo cyitwa ngo igitabo cy'umugenzi umukobwa aherutse kutubwira iyo bahita ngo babwenge bwise kuvuga imvugo idateye ikibazo kugira nyine ngo udateze ibindi bibazo iyo mvugo ya babwenge bwisi nta na rimwe yigeze ihindura ibintu ku isi toujours ibintu bihinduka ariko abantu bavuze ibintu mu mazina yabo yazo cyane cyane iyo hariho kriminalite hariho ubwicanyi no kurenganya abantu abahanuzi bazunguje ubutegetsi
abahanuzi batumye ibintu bihinduka sabaje bavugira erangaje miyere bavuga utugambo tworoheje batera icyotezo umwicanyi kabuhariwe akabari bakabanza kumutera icyotezo no hari gihe ugomba no kwasima ubuhanuzi bwawe niba uri profete Dima rero bivuge igihugu n'igihombo kuza warakoze ubutumwa bwawe kuko utabivuze n'ubundi nawe urapfa nicyo gihano cyawe bivuge abazavuga ko ari wabizanye ibyo birabareba nibura uza warakoze ubutumwa imvugo rero imvugo yo kubwiza abantu nari na rimwe iyo bibaye ngombwa cyane cyane abantu bari gukora nabi utari kubarenganya uramenye n'ufata imvugo uri kugonga abandi ubarenganya cyangwa ubabeshyera cyangwa ubasebya ibyo ni ibindi byaha n'ubundi bwoko bw'ibyaha ariko niba uri kuvugisha ukuri kandi bigamije gukosora ndaguha urugero n'umwe ni nkuriya ngo twaganiraga ejo bundi ndamaze kukuvugaho amagambo aragatsindwa n'Imana maze kuvuga ko umurozi kabuhariwe ngaho bivuguruze ugire n'icyo ubwira abanyarwanda ntabwo byoroshye kuba umuntu yavuga ariko n'icyo kiganiro kiratangaje kubasha kuganira n'umuntu uri gushinja ibyaha bimeze gutyo ibyo byose nta prison ndi bumujyanemo nta buroko sindi bumwice sindi bugire gute ariko ururimi narwo ni hatari narwo ni intwaro ntabwo umvuze rero namumenyeshe n'abanyarwanda ntibari babizi ariko kuba nawe dushobora kuvugana akaba yanabivuguruza akaba yanancyamura rwose byari kugira ikiribure bitanga nibura akabivuguruza akavuga ati ibyo bintu si nabyo ibyo bintu urakabya ariko kugira ngo ibanga ririhe ibintu nkubwiye niba ari byo kugira ngo uzagire kuraje yo kubivuguruza ntugire ngo ndaha bose ntago ari aha bose cyane cyane wumva ari byo kandi bigutunguye kandi ari byo koko aho rero niho ubuhanuzi bukorera ibisigaye njye buranda namubwiye njye nkubwije ukuri uriya mugabo nabibwiye biriya ndabizi ko birabintu abibitse ariko simpamye ko azongera kubaho nk'uko yabagaho akeka ko nta muntu ubizi ndakubwiza ukuri yagusabye odiyo urayimwohereje nabonye abantu barayicagaguyemo sinzi no kuyikata ndizera ko kiriya kiganiro yagishakije byanze bikunze yakibonye Thomas Nahimana wakoze cyane mu gusubiza ibibazo byacu n'uyu mwanya waduhaye hari igihe tuzanyuruka tukagusanga aho ngaho tukakubaza byinshi tugakora ikiganiro kirambuye bakunze kukubaza abari muri buriya butegetsi abuhamagara cyane nta n'umwe utaragoje ngo kuko usura cyane padiri twe tuzagusanga aho ngaho ubitwibwire neza Padiri Thomas Nahimana ibihe byiza abadukurikiye mwakoze namwe turabifuriza kumererwa neza na Kagame murakoze cyane Jean Claude